muri rugamba twajemo dufite abagabo n'abagore abasore n'inkumi batazo duhanganye nawe duhanganye n'umwanzi witwa Satani ukorera mu kintu icyo ari cyo cyose uhereye ku giti n'ibuye n'abantu n'amadini n'ubutegetsi n'ibihita n'ibihinda n'inyanja byose arabikoresha kugira ngo arwanye mwene muntu ukunda Imana noneho abagaratiya rimwe umurongo wa 13 Pawulo ati abagaratiya rimwe umurongo wa 13 Pawulo avuga aya magambo aharanditse ngo mwumvise ingeso zanjye nari mfite kera nikurikiza idini y'Abayuda yuko nari nkabije kurenganya itorero ry'Imana no kuririmbura uyu murongo mwumve neza ni ingeso yari afite kera akiba hehe mu idini y'Abayuda akajya arenganya itorero ry'Imana kandi akaririmbura muri uyu murongo harimo ibintu bibiri harimo idini y'Abayuda harimo n'itorero ry'Imana Pawulo ari umuyoboke w'idini yarenganyaga itorero ry'Imana ubwo muri uwo murongo mu cyuremo kimwe idini n'itorero n'ibintu bibiri bitandukanye yabaga mu idini akarenganya itorero ry'Imana yihanyava mu idini yinjira mu itorero ry'Imana ngahano naho mwumva umuntu natangiye gusobanura uburyo bw'idini Pawulo yari umuyoboke w'umunyamwete w'idini yafataga inkota n'imihoro akajya gutema b'itorero ngaho nyumvira nawe umuntu ukizeye ko ari gutemana ari kwica ari gukurubanira intumwa z'Imana muri prizo ari umukozi w'Imana nubwo aryise ubugoryi mwibuke umukiranutsi Yesu Sitefano ijambo ry'Imana riravuze ngo bamaze kumutera amabuye ngo n'umusore witwa Sawuli ashima ko bagenda gukiwe n'ipaho kandi ubwo ngo wari umwete mu by'iyobokamana mwanyumvise buriya ndasobanura ubugoryi bw'iki bw'idini ubwa kambere duhereye ni umuntu uhemutse wishe wamenye amaraso kandi akaba ari kwivuga ibigwi ko yakoreye n'uyu ibyahozeho nta nibyo bizongera kubaho ndasoma undi murongo ubugoryi bw'idini Mariko igice cya 15 Mariko 15 ubwo ngicyo nagambiriye ni ukugira ngo abari nk'uru rugamba bajye bamenya urugamba barwana urwo ari muzahere ku murongo wa 6 umutwe w'amagambo aravuze ngo piratacira Yesu urubanza rwo kumubamba piratacira Yesu urubanza rwo kugeza ute rwo kumubamba uyu pirato yari umutegeka abari bazanye Yesu ni abayobozi b'idini mwumve ibyo Yesu yari azize yari amaze iminsi azura, yari amaze iminsi avura, yari amaze iminsi ahumura, yari amaze iminsi agabura ibyaha bingahe 5 kuvura kuzura guhumura kugabura ni 4 no kubwiriza ubutumwa bwiza cya 5 noneho ndi gusobanura ubugoryi bw'idini nshaka ngo buri wese abubone nubwo wacyura ko ngaho noneho bikuzinura idini uzanabwire n'abandi kuryanga noneho hari n'undi muntu wari utuye mu iyo karisi yari umugabo witwa Barabu ngaho ku murongo wa 7 nuko muri icyo gihe hariho uwitwaga Baraba wabohanywe n'abantu bari bagomye bisha abantu muri ubwo bugome ubwo muri uru rubanza hajemo abanyabyaha b'uburyo bubiri uwa mbere ninde Okada ni Yesu afite ibyaha yakoze ariko ubwo namwe murajya mwanzura niba ari ibyaha ndasubiramo yavuye yazuye yagabuye yambitse yahumuye yabwirije ubutumwa ubwo bafite umujinya kuko nimusoma muri Matayo igice cya 9 muhere ku murongo wa 18 yaragiye ku mugabo wari wagize ibyago witwa Yayiro yapfushije akana k'agakobwa ahageze bari kurira agahinda kabishe arababwira ati rwose muhumure agakobwa ni kapfuye ahubwo karasinziye arangije aravuga ati gakobwa haguruka
agakobwa koko kagiye gute karahaguruka none abayonye batariko noneho nishyano uyu ni wa mwene Dawidi wavuzwe uyu ni we Mesiya wahanu bareka idini baramukurikira none abayobozi b'idini baraza bateze mwabizera mwe ko mwagiye ibya 10 ntibizagabanuka amaturo twajyaga aho ntaraba make icyubahiro cyacu ntikirafunguka abandi bati tutagenda se umuntu uri kuzura twabura kumukurikira none baranyije batariko murinjije namwe ntimugira ubwenge yazuye nde mukobwa wa Yayiro yamuzuye ryari ariko muri ntibari muharira murinjije muri abaswa gutyo uwe niyahageze akavuga ngo aka gakobwa karasinziye ubwo suwi ukanguye usinziye abamuzuye mwanjijimwe abizera rero bahora mu tugo ry'iteka ryose ngo yego koko ubasubira hehe ku idini Yesu arareka Lazaro ni Yohana 11 nge ndikora ku bugoyi bw'iki arareka Lazaro arapfa abigira ubwende baravuga ngo ukundana rwaye ngo indwara siye kumwica ngo habaga abantu b'abatasi bamugendaga runono noneho bumvise avuze ijambo ngo iyo ndwara siye kumwica barangira babate hehe yapfa wajya he wavuze ko iyo ndwara atariye kumwica Lazaro arapfa ngo abanyedini ubwo baga bari kubyinira ku rukoma bavuga bati ejo yiteze umutego yavuze ko indwara none yapfuye arongera kubeshya ko ari Mesiya none ngo Yesu arahagera na Mariya ashimangira kimwe bari bishimiye kuko ngo bari bagiye kwa Lazaro kurira bakarira ariko bakarira nka y'ingoni maze gufata umuhigo ahazi gitwa rero bavuga ngo tabasamu ya mamba kufurahi kubona mawindo ingoni riribonye umuhigo ntigende iri kurira none aba bari kurira ariko atari ugukunda Lazaro ngo Yesu arazara bareba areba indyajya z'abagabo n'abagore arabitegereza areba amarira y'uburyajya bari kwirizwa batababaye areba uko agiye kumuzura bakarira menshi na wararira ngo nubwo ubwo yariraga ngo baravuga batehehe ni bya bindi yiteze ngo iyi ndwara siyo none hapfuye nari cyari bumumarire kiramwaye n'abari bagisigayeho turagenza ute turabamwaka arangije ngo aravuga ngo Lazaro sohoka Lazaro arazuka babagabo bari bari kurira ngo Lazaro yapfa ngo noneho bararize barakenyuka n'imigongo iracika kuko baravuze bati none se icyakoze cyo turagikizwa ni ko baramuyoboka ibyo kwa Yayiro ko twabirimanganije uyu Lazaro wari wanaboze natwe twarize byo turabikizwa niki ubwo gi bw'iki bw'idini ubwo barize bari kwiririshwa noneho babonye ayo barira kuko ntibashakaga iterambere ry'itorero ry'intumwa bashakaga iterambere ry'idini noneho Yesu muri Mariko 15 abambwa ageze imbere y'urukiko haza baraba ndasubiramo yari yabo baraba wabohanywe n'abari bagomye bisha abantu muri ubwo bugome ugenda kantanga ingero numva zitari bubaza dusipoze ko yari umuntu w'umwicanyi ari kuregwa ko muri karitsiye yarayisha abantu 8 n'uyu ni Yesu nawe ari kuregwa ko yazuye abandi 8 cyo ko bikaba byatumye bati dini bakamukurikira bazanye abanyabyaha bangahe ngo noneho Pilato ni erege byahoze n'ibyo bizongera kubaho Pilato ngo yarashaka amajwi muri rubanda kandi rubanda ashaka mu amajwi n'abayuda b'abanyedini nanone akabona Yesu ari umukiranutsi nta cyaha afite akavuga ati se Yesu ndamwita nde ari umukiranutsi aya majwi yaba bagabo se yo ndayabona nde arangize ashaka uko yanyura hagati nkuru kunyura mu nzira iri mwurume ngo ntakomeye epfo kandi ntakomeye aragura avuga ati kambabaze nange ikibazo gikomeye n'umwana yasubiza azana rwa rugabo rwisha abantu ngo do uyu aba yishe ndi mubazi ngo nguye uyu se waba yakijije ndi mubazi ngo ngambohore ndi ngo Pilato yarazi ko nta muswa mu isi ndi kubereka ubugoyi bw'iki waba umuswa ngo ahitemo kumwica nyirishe nk'abantu 8 abohorwa umukiza wazuye abandi wagabuye wavuye wahumuye akabambwa yarazi ko nta kigo kiri ku butaka bw'isi cyahitamo ngo iryo hitamo nga namwe muhitemo ubwo wanahitamo nguye arara arabicana none wahitamo nde wahitamo wakijije ukuntu abayuda bari abaswa
bari bari no gutegura urugamba ruzagwana n'abaroma ariko bayoberwaho intwaro ziba niba bari bazi ko Yesu azura kumujyana ku rugamba muri kumva batari kuba bajyanye intwaro ikomeye uguye hasi azura ariko ubwo gibwiki icyo ntibakirebaga reka mbabwire mutajya muri irata ngo ubwi byiza mukora ngo binejeje idini nubwo wamukiriza umwana kanseri hari abo tuvura imitima yakize hari abari baraboze ibifu n'imyijima barakize bidini ariko n'uyu munsi ukumva afashe mu manyinya ngwingo ngo ariko ngo nuko mutagororera mwitoye iyo dini se wagororeramo ibyo ukabikora kunyaho weretswe mwanyumvise buriya ndi kubigisha ubugoryi bw'iki bw'idini noneho hano Pilato aravuga ati igisakuzo ndakibahaye icyo nzike nuko nta kigoryi kiriho kirahitamo bara bamaze abantu ahubwo uzi ubwenge wese arahitamo nde none niba hitamo Yesu babe barwikiriye ntirumve ko abarundi bajya bavuga ngo ntirumve ko noneho barangije ngo icyo akora ngo n'abayobozi b'idini bari bahari ngo barareba imbere ya rubanda baravuga ati ariko nituvuga rero baraba nabizera bato baraduseka ngo bareba abizera b'utugoryi ngo barabaza babongorera mu gutwi umurongo wa cumi n'umwe maze abatambyi bakuru boshya rubanda bati ahubwo baraba abariwe bababohore ntabwo umutambyi wari kuvuga ngo agaragare ngo avuge ngo baraba aho baravuga ati nimvuga baraba ndi umuntu wize uzi ibyiza no kugerenjura baranseka ahubwo reka noshye utu tujiji n'utugoryi turimo muvuge baraba abariwe bababohore we ntiyagaragara none abizera b'injiji bo bahoraho nuko dutwiragiye bariho baravuga ngo amena ngo haleluya bazi ngo ubwo ni salama none abo b'utugoryi nibo baje baravuga ngo baraba ngo bakivuga baraba muzasoma ibivuzwe byose ngo igezwe ry'abantu bake ngo ibata y'abadayimoni nayo icomekamo urujwi ruba runini baraba ngo Pilato aracanganya ikigo aravuga ati kandi koko wa mugabo usa ari umushitani abura uko yarabigenza yari azi ko kigiye kwikemura Yesu agataha atamwishe kandi ntari umugiyeho arangije nibwo yakarabiye imbere yabo Yesu arabambwa barabagenza ute arabambwa mbese baravuga ngo ati uwo mwicanyi yishe bake ahubwo nashaka atembe n'abandi benshi ariko umukiza we ntacyo amaze naveho ntagakiza dushaka ibyo ni ubugoryi bw'iki bw'idini bahitamo umwicanyi babamba umukiranutsi noneho rero bavandimwe abafite igitabo cyitwa abahirwa ni bande ngire nini ku rupapuro rw'ijana ni 97 aba aribuka ayo magambo avuga ngo mu gihe cyose itorero ryabaga ritagifite imbaraga ya Kirisito uyibuka amicyo gitabo muyimpe n'abafite icyo gitabo turi kwigana ubugoryi bw'iki bw'idini mumpe abahirwa ni bande ugifite akimpe ngo igihe cyose itorero kanze mbisome ntabivuga nabi iki abahirwa ni bande paji 109 nahanditswe ngo igihe abantu bafite kamere yo kurega ntibanyurwa no kwerekana ikibi bakeka kuwo barega iyo badashoboye kumukoresha icyo bifuza ko gikorwa mu buryo bworoheje noneho bashaka uburyo bwo kumuhata bakora uko bashoboye kose kugira ngo bahatire abantu gufatanya nabo ibitekerezo byabo by'icyo batekereza ko gikwiriye ibyo nibyo abayuda bakoze mu gihe cya Kirisito ari nacyo itorero ryakoze igihe cyose ryaburaga ubuntu bwa Kirisito igihe itorero ryabonaga ko ridafite imbaraga y'urukundo mwanyumvise buriya erega akamukumve igihe itorero ryabonaga ko ridafite imbaraga y'urukundo ryashakaga amaboko ku butegetsi kugira ngo burifashe kubahiriza inyigisho zaryo kubwo guhatisha abantu amategeko adakuka y'ubutegetsi ubwo nibwo bwiru bw'amategeko yose y'idini yagiye ashyirwaho kandi nibwo bwiru bw'akarengane kose kabayeho
kuva mu gihe cyaberi kugeza mu gihe cyacu. Ahantu ndahasobanura. Igihe cyose itoro ryabaga ribuze imbaraga y'urukundo. Kuko abitoro ry'Imana bashyizwe mu isi bahabwa n'ibyapa bibiri bizabamenyekanisha. Icya mbere ni Yohana 13:35. Ibyo nibyo bose bazamenyeraho ko murabigishwa banjye nimukundana. Nidukora ibyiza, ukunda ibyiza wese azatwemera. Nabisaza nabisabunza. Na ni hahandi. Kese niba Yesu aje. Naho niba gitinze tuzemerwa bari kureba. Bakanuye amaso. Kuko Imana yaravuze ngo nimukora ibyiza muzemerwa. Niko yabimbwiraga kandi. Nukora ibyiza muzemerwa. Igihe cyose uzaba mwisi kandi ukakora ibyiza. Kese kuri finali nijuru ryabyemeye ngo akarengane gaheruka kabi. Noneho rero itorero ribura imbaraga y'urukundo. Rirangije kandi rishaka gushikama. Icyo ryakoze ngo ryashatse amaboko ku butegetsi. Niyo ntandaro y'akarengane kabayo. Niba uri uw'Imana reka ngutuke gato gapfusha. Noneho Bibiliya yavuze ngo uzishime witerere hejuru kuko ingorano zawe ari nyinshi. Ni igiki gituma umuntu abwiriza ibinyuranye n'ibyo wizeye ukarakara ukajya mu butegetsi? Ni ikimenyetso kigaragaza ngo ni ubugoryi bw'idini. Ubugoryi bw'iki? Bw'idini. Njye nibwo ndasobanura gusa kugira ngo abantu bari aha bajye baba mu kintu kandi bakize bagisobanukiwe. Erega Yesu arabambwa barabavaho bikozwe n'abatambyi nabo baranezerwa kuko babambye Yesu ubugoryi bw'idini. Ibaye saa 11 yapfuye ku musaraba yaciye barangije bati rero bene data mu mategeko atugenga isaha itangiye umurambo ugomba kuba utakiri ku byaba ari saa kirirego isaha itagatangira umurambo uri hehe ku musaraba? Ubwo se iyo ni isabato y'amabyi yuzuyemo intumbi muri kunigana? Umwanyumvise buriya ubugoryi bw'iki? Ubwo ni Mateyo 23 murongo 24 mwabarandasi bahumyemo mu miminu mubu ariko ingamiya mukamira bunguri. Uwo murongo bamwe ntibanawuze. Uwo murongo bamwe ntibanawuze ni ukuvuga ngo umufarisayo yigize umunyesuku, yigize umunyatemperance, ari gufata igikombe wenda cy'amazi cyangwa cy'igikoma harimo imyanda ibiri, umwe ungana n'umubu, undi ungana ingamiya yenda ntiyajya mu gikombe. Muvuga ikivumvuri kuko murakizi cyangwa inyenzi izi zo mu nzu izo ni muzi zise ni sazi. None akavuga ati rwose sinda nk'uyu mwanda mwakabyara bo ugagakuramo umubu uruvumvuri akaruhekenye ubwo n'umunyesuku. Reba umuntu utazi itegeko rivuze ngo ntukice yishe umuntu amuhoye guhumura kuzura no kugabura birangije ubukiranutsi asigaranye ni ugutanguranwa kumuvana ku musaraba isabato itaratangira ngo atabakoze icyaha mbese no kumwica vuba nyine gusa batidatangira bataramukura mu mwuka ngaho. Namwe munyumvira ubwo bukiranutsi mu kugonyora umuntu ngo avemo umwuka. Noneho mwongeremo w'umukiranutsi. Kwica umukiranutsi vuba bikaba byitwa gukiranuka, kumuvana ku musaraba isabatita bikaba byitwa gukiranuka, ukumva uzabigororerwa. Uwitwa Kayafa avuga ijambo ryiza aravuga ati reka uyu muntu tumuretse abantu bose bamwizeye ahubwo ibyaba byiza yapfa kuruta ko yarimbuza ishyanga ryose. Yaravuze ibyiza atazi, yaravuze ko Yesu agiye gupfira abantu, ariko we icyo yaryerekeje yaravuga ngo niba mwizera ngo Abaroma bazaza ngo batwike umugwa wacu, ngo kugira ngo badutwikire umugwa natwe abandi bose bagubwe neza. Ngo uwo Pilato ubwo ni umukiranutsi nawe atanze inama y'abagabo ubwo inaremerwa baranamushima ngo uri umugabo. Ubugoryi bw'idini ubwo ni ubugoryi bw'iki? Bw'idini. Noneho mu gitabo mfite hano cyitwa Urwibutso n'Integuza rwo ku itariki ya 10 no ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'1861 handitswe aya magambo avuze ngo
ni intambwe zishishana itorero ritera rikaba riguye ubwo ni kugira ngo abantu mube mu kintu mu kizi nibura ibi bibabera impamba ngaho the over steps taken by the church were intambwe zishishana cyangwa se zibabaje zimeze nk'uburozi itorero ryateye maze riba riraguye iya mbere the making of a creed no munsi byashyiragaho kanuni iya mbere no munsi byari bishyizeho kanuni nta bisobanuro birebire ndasanga ahubwo mwe murase ku ntego y'icyo turiho turi kwiga ubugoyi bw'iki bw'idini cyo gusa the second step was to make that creed a rule of faith and test of fellowship intambwe ya kabiri ni uguhindura iyo kanuni urugero rw'ubuyoboke n'igipima bizera bapimirwaho the third step this creed became the tribunal by which men were judged intambwe ya gatatu nuko kanuni ihinduka urukiko bizera bacirwa mu rubanza the first step was to brand all as heretics who did not subscribe to the creed iya kane no gutangaza ko umuntu wese utemeranya na kanuni y'idini ari umuyobe n'umwaka in the fifth step they obtained the aid of the civil law to enforce penalties on those whom they had branded as heretics intambwe ya gatanu n'ugushaka ubufasha ku kuboko gukomeye kwa leta n'ugushaka ubufasha ku kuboko gukomeye kwa leta bakongera bagashaka ubufasha n'ubufasha ku kuboko gukomeye kwa leta noneho ikabafasha gushyiriraho ibihano abo batangaje bose kwa arabayobe mwanyumvise buriya ibihamya ndi kujya mbereka buriya mubanye n'idini mutagenda ute mutarize uyu munsi nshaka ngo murimenye nta gahenge ibintu byarangaye ntagahe bazabica simbivuze kumanywa bazabica babonye uburyo babikora impamvu bitari byaba ni uko Uwiteka gihagaze aharengeye ubwo se ducumuye iki ubu se bunari ingoma dufite na bya gitari tugiye kuvuza imizika tukazana n'inzoga naza ibiyoga bya bindi by'iburayi n'abakobwa bambaye ubusa uzi ngo hari ikibazo kiba gihari tuzanye uburozi tugacuruza nk'uburozi tupfa gusora tukabitekinika ukundi uzi ngo hari ikibazo kiba gihari bya kambuca na bya kena byake ariko itorero ry'imana ntiryapfa gukora ku isi ridahanganye na satani n'abakozi mwanyumvise buriya niba uri mukuri abayigwa nani kwitegura kaga heruka haranditse ngo ukuri kuzashyirwa hejuru kunengwe kwangwe wibuka ipaje nayivuga kuzashyirwa hejuru kunengwe kugenza ute niba uri mukuri reka ibyawe babitere reka babine ngewe naho mbagaze no ku maradiyo no mu nyandiko njya mvuga ngo ibyange uzabinenge ubigaye ubisige n'amabyo niba ari bibi bizaveho ari bibi nge ndenda gutuma biberaho iki ukuri kuzashyirwa hejuru kunengwe nikurangiza kugenza ute kwawe niba uvuga kuri mukuri reka ibyawe babinenge babinenge pe naho kwigira nk'igi ngo bamvuze ngo bari gukorera hafi yanjye niko bimera umuntu wese urwaye agasebe ahora ameze gutya ngo birandaneka ngo bidakoraho ngo se byanyuraho iki bakugize ute kwari ufite ikibazo twebwe ubugorozi twahamagawe nta gisebe turwaye twatumwe n'imana nyirijuru ibyacu uzabinenge nunadufunga bizakomeza nuna twirukana uzatangara aho watwirukanye ariho hari abizera benshi ubuzi ikayonza ntibabahagaritse amakuru mfite si uko hihanye 18 hari n'igihe mwari guterana ntibihane imana ntiwayigwanye wakubita se mu mutwe wayikubita mu jisho wayicishamo umutego wagwanya imana ugenje ute waherayo wakoresha iyo tekinike maze ukavuga ngo nagwanye n'imana mugende mubibwira abantu ngo twahamagawe n'imana badashaka tuzakora bahari tuzakora
bafite n'imbaraga tuzagenza ute tuzakora cyo nubango uvuze ngo ntimuzengere gukorera tuzakorera hanze mwinjire muri prive tuzasanga bamwe abanyururu mujye mugasha tuzasenga mupfe tuzaruhuka imana wayigwanya ukagira gusa ntawurushye muri kumva ntawurushye ntawo muri mwurushye apfuye waruhuka njye naruhuka buriya ntabwo imana bayirwanya usibye ko ari ugutera imigeri ku mihunda noneho hano nanishaka ngo izi ntambwe muzumve zisobanuye turi kwiga ubugoryi bw'iki bw'idini intambwe zishisha n'itorero ryateye nababwiye ngo iya mbere ryashinze kanundi ari nayo yabaye intandaro y'uko ubugorozi bubaho ni amahame y'idini kandi anyuranije n'ijambo ry'imana kabiri baravuga ngo iyo kanuni nihinduka urugero rw'ubuyoboke no kwizera mbese ubwo uyoboga ugendera kuri kanuni undi akagendera kuri bibiliya ariko icyo bibiliya ivuga kinyuranye na kanuni ubwo aba yabyishe mwabyumvise buriya ubwo rero ntandaro y'ubugorozi ubwo kuko kanuni ivuze gusenga uhagaze ubwo upfukamye wishe gahunda suko kuko kanuni ivuze ngo abatize pasitoro wenyine ubwo wabatije umudiyakoni uwo yabatije bamubatuzura yaba yishe gahunda nuko kanuni yahindutse urugero rw'ubuyoboke icya gatatu kanuni iragenda iba bavuze ngo ni urukiko abizera bacirirwamo imanza ubwo kanuni ijivuga ngo uwakoze ibi mu muhigano cy'ukwezi atatu atandatu cyangwa icyenda mu gihe Matayo bavuga ngo musange niyemere ububonye mwene niyanga ukomeze azabumpagani ubwo ubyumve ngo kanuni na bibiliya bigiye ari nka iya kane ni ugutangaza ko umuntu wese unyuranye na kanuni yabaye umuyobi iya nyuma ariyo yabaye none ni ukwifashisha amaboko ya leta bakarenganya no kurwanya abo batangaje ko ari abayobi ngiyi idini yaguye turi kwiga ubugoryi bw'iki bw'idini none mwamaze kububona ubwo se none mwari mutuye mu buzi nguko uko idini imeze noneho nyiri kuri iyi ngingo ndababwira utuntu twinshi dutandukanye abazasoma igitabo cyitwa uwifuzwa ibihe byose ndifashisha iki cyongereza nicyo nibuka ayo magambo neza ni page uwifuzwa ibihe byose ni page 280 page 280 abantu bose basomye amateka ya bibiliya ye Pawulo niwe twahereye ati mwumvise ingeso zanjye nari mfite kera nkiba mu idini y'abayuda ukuntu nafataga imihoro nkajya gutema itorero ry'imana no kuririmbura ubwo idini kwica itorero kwicwa ubwo ibyo biramenyerewe noneho Pawulo nk'umufarisayo w'umubafarisayo wakoraga uwo murimo wo kurenganya itorero ry'imana mu bitabo dusoma iki mfite cyitwa uwifuza ibihe byose page 280 haranditswe ngo abafarisayo none barahari ni ibihamya nka bitatu ngiye kubasomera ubwo ibyo byahise biranarangira umugani w'abana ni ngomba ku giti jya ku muntu ubwo iyo nkuru ye yararangiye ahubwo muze none uyu munsi ngiye kubereka ngo abafarisayo ni bande none abazarenganywa nabo ni bande icyo mukimenye turi kwiga ubugoryi bw'iki bw'idini ngaho reka mbanze uwifuzwa byose ya kera imwe ya kera ni mu cyigisho kivuze ngo atari ku mugaragaro ni ku rupapuro rwa 500 ngaho ni icyigisho cya 54 atari ku mugaragaro na ni page 505 mu gifaransa ngo namwe muri Rwanda aho muturutse nk'inyuma nk'aba page 2 299 nuko nahanditse ngo aujourd'hui comme aujourd'hui apostolique l'humanité ne peut discerner la gloire de Christ sans être éclairée par l'esprit divin muri iki gihe cya none nk'uko byari bimeze no mu gihe cya Kristo
ikiremwa muntu nawe cyashobora gusobanukirwa no kumenya icyubahiro cy'Imana kitamurikiwe n'umwuka w'Imana. Décrétez mare monde et disposez toutes les compromissions ne sera apportée la vérité révélée de Dieu. Abakristo bakundisa kandi bahora biteguye kwihuza n'isi mu buryo bushoboka bwose. Ntabwo bashobora gusobanukirwa no kumenya ukuri n'umurimo by'Imana. Les vrais disciples de Maître ne sont pas à chercher parmi les œufs. Ngaho mujye murakira abantu mutuje. Abigishwa nyakuri ba Kristo ntabwo ari abashakirwa mu binezeza. Abigishwa nyakuri bande ba Kristo si abashakirwa mu binezeza. On redécouvre bien avant sur les sentiers de la peine, ahubwo ku ikubitiro aho wabasanga ni mu kayira kuzuye umuruho. Mukayira kuzuye iki? Mu gucishwa bugufi, mu kurwanywa, mu gukobwa, bari ku rugamba, bahanganye n'imyuka mibi n'abategeka isi y'umwijima n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Ijambo shaka ngiri. Aujourd'hui, tout comme aujourd'hui Christ, il est méconnu. Kandi iki gihe cyacu, nk'uko byari bimeze no mu gihe cya Kristo, ababigishwa nyakuri ba Kristo ntibazwi. Muri iki gihe cyacu nk'uko byari binameze mu gihe cyandi abigishwa nyakuri ba Kristo ntabwo bazwi. Brame baravumwa, oprime bakarenganywa par les prêtres et les pharisiens contemporains. Ibyo bigakorwa n'abatambyi n'abafarisayo ba none. Bararenganywa, ntibazwi, baravumwa, barakobwa, bakarenganywa, bikozwe n'abandi n'abatangi n'abafarisayo baryari ba none. Noneho bitewe n'uko batazwi nyine kandi kumenywa kuvugwa si ukundi ni ukumenywa n'isi. Ijuru rirabazi ariko isi yo ntigenze ite ntibazi. Noneho hano ngo ni icyo kibatera kuvumwa, gukobwa, kurenganywa bigakorwa n'abatambyi n'abafarisayo ba kino gihe. Noneho ijambo shaka abo bafarisayo ba kino gihe ni bande? Ubwo ni izina ryabo ngiye kubabwira. Noneho rero umuntu abeho ari mu byazi, mwasoma ibyashyiye 3:14 ni ubutumwa bubwirwa na Odoki. Ibyashyiye 3:14 ni ubutumwa bubwirwa na Odoki. Ngabaze na Odoki mushyire hejuru ngo ni bande? Ewe muri benshi ngaho n'abatabizi kambaye icyo gihamya. Ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri paji ya 75 mu cyongereza ni ya 36 no mu byaduka ayo magambo arimo haranditswe ngo ubutumwa kuri Laodikiya. No mu kwitegura kaga gaheruka ayo magambo arimo ubutumwa kuri Laodikiya burerekeza ku badivantisite b'umunsi wa karindwi bahawe umucyo w'ishinde bawugenderemo. Ubwo hari ibanga ririmo? Ndasubiramo amapaje hatazagira uvuga ngo nabivuze ahubwo nabisomye. Ni ubutumwa bwatoranijwe umuzingo ni uwa kabiri. Mu gifaransa ni paje 75, mu cyongereza ni paje 66. Haranditswe ngo ubutumwa kuri Laodikiya burerekeza ku badivantiste b'umunsi wa karindwi bahawe umucyo mwinshi nyamara ntibawugenderamo. Hepfo haranditswe ngo bagerageje kwigira beza mu byizerwa ariko ngo ntibakiye mu nzira umucunguzi wabo yabayoboyemo, nibatihana bazarukwa. Mwanyumvise buriya? Ngaho ubutumwa kuri Laodikiya burabwira bande? Ngaho igitabo cy'ibifuzwe byose cy'icyongereza paje 280, ibifuzwe byose icyongereza paje 280 handitswe ngo iki? As it was in the days of Christ, nk'uko byari bimeze mu minsi ya Kristo. Abaza bajye baratuza, mujye muricara mutuje mwiganira, muri inyuma mwiganira mutuze kuko turi gusiganwa n'iminota. Nk'uko byari bimeze mu minsi ya Kristo, so it is now. Uko byari bimeze niko bimeze none. Uko byari bimeze mu minsi yande ni nako bimeze ryari none. Ubwo mu minsi ya Kristo hariho idini y'Abayuda ifata imihoro ikajya kurenganya itorero ry'Imana. Nibyo byari mu minsi yande ya Kristo. Hariho idini y'Abayuda yari yarafashe inyigisho zayo ivanga mu inyigisho z'abantu, ibyo bita kanuni za mwene muntu.
byanditse mu bami ba kabiri igice ni cya 17 umurongo 19 aho bavuze ngo nuko ngo n'abayuda nabo ngo ntibagendera mu mategeko y'Uwiteka Imana yabo ngo ahubwo bagendera mu mategeko ngo abisirayeli bari barishyiriyeho iyo yari kanuni none Yesu aje ajaje gusosora abantu mu bayuda ngo bavemo bajye mu itorero ry'Imana abitangiye n'abayuda bafashe imihoro bagiye kujya barakurikirana abo b'Imana ngo babahiga hano haravuze ngo uko byari bimeze mu minsi ya Kristo so it is now n'aniko bimeze byari none ngaho the Pharisees do not know their spiritual destitution abafarisayo ntabwo bazi uburyo ari abatindi mu by'umwuka abafarisayo ba none ntibazi uburyo ari abatindi hehe mu by'umwuka iri jambo muryumve to them comes this message abafarisayo rero ni bo bari kubwiga ubu butumwa mwumva ubutumwa abafarisayo bagiye kubwiga kuko uvuga uti ndi umutunzi ndatunganiwe ntacyo ngenye utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa ndetse n'umukene n'impumyi ndetse wambaye ubu dore ndakugira inama ungure izaba yatunganijwe mu ruganda ubone ko umutunzi ungure imyenda ye kugira ngo wambare isanduku y'ubwambure bwawe zitagaragara ungure umuto gusiga ku maso kugira ngo uhumuke abo nkunda bose ndabacyaha nkabaha n'ibihano nimurangare murangare abasore bari mu mujye mwibwiriza mwimuka hari abasaza bari kuza tambuka ino muze cahana imbere umusore akibona umusaza nawe yibwira ngira ngo murabimenyereye ibyo ntabwo ari itangaza ngaho dukomeze ntabwo mwumvise aho naringize hano baravuze ngo nkuko byari bimeze mu gihe cya Kristo n'aniko bimeze byari none abafarisayo ntibazi uburyo ari abatindi mu by'umwuka mwanyumvise buriya ngo kuri bo nibo babwirwa aya magambo ngo kuko uvuga uti ndi umutunzi ndatunganiwe ntacyo nyinyi utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa ngaho ndababaza abasomye bibiri ubwo butumwa bwabwiwe bandi Laodoki twasomye ngo Laodoki ni bandi noneho rero abafarisayo to the Pharisees abafarisayo do not know their spiritual destitution ntibazi uburyo ari abatindi mu by'umwuka nibo babwiwe ubu butumwa ubwo mumaze kuvuga ubwo abafarisayo ni bandi nabati nta kindi mwitere mu isi muzi ngo hari witorero y'Imana hariho n'abande n'abafarisayo amwe twasomye ngo refarisiye contemporary n'abafarisayo baryari bantu none n'abafarisayo nibo babwiwe bwa butumwa ubwo umubwiriza rimwe icyenda ibyahozeho nibyo bizongera kubaho nta gishya nta n'agahinda ahubwo bitabaye twaba twarayobye bitabaye bikajya bigenda ari barabara twaba twaragenda ute ntabwo twayobye byaciyemo tumenye umufarisayo tumenye n'itorero ry'iki ry'Imana kandi tumenye ko atigeze yihana anari kuri higatu kandi ntari higira amahoro ahubwo ashaka kugenza ute kuririmbura ubwo byagenze ute byaciyemo niba mwari mumaranye agahe k'umwero agahenge karabonetse mu ijambo ry'Imana ryamamare vema niko abaswari bavuga byabaye byiza ariko isaha yarageze ngo n'umufarisayo yikankabure nawe agaragare ko ari we koko nabyo bibaye byiza bavandimwe nifuje ko uyu munsi mutaha muzi ubugoryi bw'idini ubu uko mutubona tugivuze ninde turi ibiryo bye ninde turara aho yaryamaga ninde tubyiga mu barabara ninde duhurira mu kabare ngo akaba yarabuzaho inzoga zikaba zarahenze bitewe natwe turi kuzinywa cyane isi tuyigize ute ariko ibyabaye ntabwo Yesu mwiza uhumura akavura akazura baramurebye baravuga ngo uyu muntu aratubangamiye uyu muntu agenda ute ngo niko abafarisayo bazareba ubutumwa bwiza bavuga ngo ubutumwa bugenda ute burabangamiye utaruzi idini none arimenye nifuje ko utaruzi idini none agenza ute erega mwarana tese hari n'igihe n'inkoko ngo icutse udushwi itudomoye kakajwigiza kugira ngo nako gakure hari n'abajya baza mu butumwa bagasanga twanatetse n'imitsima hari aho bayidutera agatiri kwirukanga
bakaduturumbura tutayiri ubwo nabaza nabo bamenye ngo hari igihe kiba cyiza ariko hari igihe kiba kiba kibi amahoro ntahoraho hari umwero wayo n'ikirumbo cyayo ibyo abari kudukangura ngo mumenye ngo hariho idini y'abafarisayo ihanganye n'ubutumwa bwiza ariko abafarisayo kugeza ubu ntibazi ubutindi bwabo hehe mu by'umwuka niyo mpamvu babwiwe ubu butumwa ngaho ndacyavuga ubugoryi bw'idini abandi barababwira ibindi nibiba ngombwa abandi barababwira ibindi nibiba ngombwa ndacyavuga ubugoryi bw'idini muri ubu butumwa abasomye umugenzi wa kabiri nimbivuga nabi muzabyisomere hari kuvuga mbabazi mu kiruto kazi nyirabuntu foyibi bari kwa gayo abara hacumbitse baratinda batangira kubaha imipira bakajya bayifashisha bakene ubwo ni nka doruka wawe ndi mwasomye mu byanditswe byera bamaze gufasha bakene ibintu bicamo ibintu biba byiza ibintu biraryoha bamaze gufasha bakene ngo haze kinyamaswa ngo kigihindu gembe cyagifite imitwe irindwi n'amahembe icumi ngo kikajya kirafata abantu ngo kikabigisha kuri gati ibyana byacyo cyo mu byahise cumi na gatatu ubwo ni ubupapa ariko mwibuke ko mu ruhanga rwe handitse izina ry'amayoberane rivuze ngo ni byahise cumi na karindwi gatatu gatanu ngo Babuloni ikomeye nyina wa bamaraya kandi nyina w'ibizina byose byo mu isi Babuloni ukomeye nyina wa bamaraya kandi nyina w'ibizira byose byahehe byo mu isi nuko mu ruhanga ari handitse ubwo ni Babuloni yarabyaye dukobwa natwe ni uduki nutumarayi iyo niyo yateye muri cya gisagara irabashwiragiza irabaserereza ariko njye icyo nashatse ngo mwumve icyo gitero cy'iyo nyamaswa cyaje gikurikira imirimo myiza bari bahakoreye ufite ibyaduka ntambihereza ntabwo muzi idini ibyaduka byo mu minsi y'imperuka uyifite nayimpereza bayimpaye 253 ibyo mvuze mwabyumvise ubugoryi bw'idini haraguru tugomba kwiga uburyo urwabya rwa karindwi ruzasukwa ni ibyace 16:17 kugeza 21 ngaho mwumve imbaraga z'ikibi ntizizavirira uruganda zitarwanye imbaraga z'ikibi ntizizigera zivirira uruganda zitagenda ute ariko ubutabazi bw'imana buzagira uruhare mu ntambara ya Harimagedoni ngaho munkurikire ariko nagize akabazo k'amatsiko hari abashyitsi bageze hano bashyire hejuru ngaho bashyire hejuru turebe oh barimo pe ariko mwabanza mukabakira turi gukorera mu mashiraniro idini ryanze ko duterana ngira ngo mwabibonye ngaho imbaraga z'ikibi ntizizavirira urugamba zitarwanye ariko ubutabazi bw'imana buzagira uruhare mu ntambara ya Harimagedoni igihe isi izamurikirwa n'ubwiza bwa marayika wundi wo mu byahise 18 mwanyibutse buriya igihe isi izamurikirwa n'ubwiza bwa marayika wundi wo mu byahishuwe 18 imbaraga z'idini imbaraga z'iki icyiza n'ikibi bizava mu iroro ryabyo kandi ingabo z'imana ihoraho zizafata ibirindiro ntabwo muhumvise ndi kubereka ubugoryi bw'iki bw'idini ndabanza nsobanurire wenda nk'abashyitsi batabizi marayika wundi wo mu byahishuwe 18 ni twebwe turaha byanditse muri iki gitabo paje 209 avuze ngo ni marayika ugomba gukurikira uwa gatatu ni abadive baraguye nk'uko muri kubibona hari marayika ugomba kugeza ute kubakurikira ni iki gitabo paje 209 nuko handitse noneho uyu marayika wundi ngo naza isi izamurikirwa n'ubwiza niba ngo isi iri mu mwijima none nayireguka ntizagenze ute izamurikirwa ni ibintu bibiri icya mbere nuko abazabwiza ubutumwa bazabambaye gukiranuka kwa Yesu kubera kwihana kwimbitse bakaba basa n'uwabatumye bazakora ibyo yakoraga reka tubivuge amazina imfubyi abapfakazi impunzi abakene abababaye abarwaye bazitabwaho
mu butumwa bwiza noneho nibwo bwiza bwa malaika undi kuko namurika buriya muzare b'inzira guhirima nka ninjoro itari kuvuga mwese muri mu mwijima ubwo abantu mwinzira hirimye nago babyeme ariko akubita itoroshi bakabona ihengamye bageze ute babyeme ubu butumwa nibuza nkuko bwahanuwe buzabikora nibwo bakira umupfakazi abanyedini bamenye ngo buje twe twaraguye ntabwo ababubata ruko baturusha amafaranga mwanyumvise buriya nibufasha abantu bavuga bati twe twararindagiye kuko abandi bafashije ruko baturushije n'ubukire mwanyumvise buriya noneho niwe muvuga ngo Babuloni iraguye nabo babona iri ku iri guhengamo uba madini menshi yose ujya wumva ngo bagwanye kandi ntibajya bapfa umurongo kuko umurongo ntabwo watuma duterana ibikorwa ahubwo abarwana bose akadini bakagashwanyuza bapfa ni amafaranga bananiwe kuyagabana bakaba baragasatuye ibyo se nimubyumva ubu noneho ntabwo bikiri ibanga na za radiyo na za televiziyo bijya gufata ayo makuru bikayacisha no kuri radi bakanavuga n'umutegetsi runaka wagiye guhuza abapendi baniganye abadive bashwanye biri mu murenge no mu tugari ibyo biri kuba ku manywa izuba biba noneho uyu malayika wundi we nazazanye amahoro nazaje kugirira isi neza isi izamurikirwa n'ubwiza abantu bavuga bati ibi nibyo koko banezerwe bishime kubera umucyo wa malayika wundi noneho ibyo byiza bya malayika wundi mwumve ubugoryi bw'idini nibwo turi kwiga izi nibyo bizari korogoshora ntibazi gukorogoshoka ngaho igisi izamurikirwa n'ubwiza bwa malayika wo mu byahishuwe 18 igisi izamurikirwa n'ubwiza bwa malayika wo mu byahishuwe kangahe mwumve ikizakurikiraho imbaraga z'idini ko batavuze iz'itorero z'iki kabiri iz'icyiza gatatu iz'ikibi bizava mu iroro ryabyo ibirasobanuye ngo ubutumwa nibumara kubwiriza ibintu bimeze neza isi yose iri kuvuga ngo njyewe rwose ninjya kwizera nzajya mu bagore kandi niko abantu basigaye bavuga navuga ngo njyewe ngo ikimbesheye mu badive no mu bapendi ngo ntabwo ibyanyumbyanga ngo nuko mbona ntabishobora ngo hariya ni mu idini mba nkaba nemerewe kudefirira hariya ni idini mbamo nkaba najya ruswa ntibyitwe icyaha iri ni idini mbamo nkaba nakunyaga umurima bakandeka iri ni idini mbamo nkaba natahana ubukwe burimo n'inzoga ntihagire umvugaho iyi ni idini mbamo ndi inkumi nkiyambarira ipantaro ntihagire ikibazo ninizera nzazi wanyu nubwo ngo abantu bari mu madini ari nk'aho babaye bacumbitse ariko urugendo ruracyagenze ute bajya babitubwira rwose bakavuga ati ibyanyu nabizamo ariko nawe utariga uwa mbere yajya mwa kabiri bajya babitubwira mwanyumvise buriya noneho rero bizagenda bite ubutumwa nibumara kwamamara isi yose yabo bonye abo ngabo bashaka kwemera imana ubu dufite abakire mu madini batajya babaha amafaranga menshi baponyeraho nyine ngo batabasibya kuri lisite ariko batajya babaha menshi noneho bakavuga bati njyewe aho nzazira iwanyu niho nzayarekura nizo mbaraga z'icyiza ziteguye kuza mu butumwa ngo zibubwirize imbaraga z'ikibi ibyaha biziyongera bihanganye n'ubu butumwa bizaba nka kwa kundi Pawulo yakijije umuntu wari utewe n'abadayimoni naho karitsiye yari atuyemo aribo batumaga indagu zabo ngo zicamo baramuhiga bamushwiragize ubu ndetse nk'abavuzi bavuriraga amafaranga uzi ngo aho dutuye baranezerwa ntibanezerwa kuko twe turabahombye mwanyumvise buriya turabahombye ubu sizi ngo abari baturanye n'abakene murabona muri iyi minsi y'imberuka mwirangara umukene yabaye imari muri kubyumva buriya umukene ni iki nuvuga ngo iyo uturanye n'abakene benshi babatinda uri bose uba ubizi neza ko mu mirima yawe bizajya biracamo bakaguhingira kandi ubahaye make iyo waregutse ubutumwa bugatangira gufasha abakene ikibazo kiba kivutse noneho rero imbaraga z'ikibi zizahaguruka imbaraga z'icyiza nazo zizahaguruka noneho ikindi nahereyeho nubwo aricyo nsobanuye inyuma imbaraga z'idini z'iki idini zavuga riti aba bakenya barakomeza bavure
abakenya barakomeza bafashe abakene, abatindi barakomeza babwiriza ibi bintu twaba dushenye ni mushakisha uko byagenda. Marayika wundi na muri kubwiza nicyo kizazana akarengane. Nibutse n'abasomyi byahishuwe ntabwo akarengane k'ubupapa kazazanwa nuko mwavuze ngo papa ni nyama. Mubivuze mukajya mwirwa muvuga gusa ntabwo yahaguruka, ahubwo bizahagurutswa nuko ibyo mwavuze mwagenje ute mwabikoze bakabona ko nta kintu barasigarana. Ngicyo icyabaye mu gihe kinumwa na nicyo kizaba no mu gihe cyacu. Turi kwiga ubugoji bw'iki bw'idini. Ngaho kuri izi ngingo twakomeje kuvuga abazasoma ntawunezezwa no gucyaho, nibyo sibyo? Ntawunezezwa no kugenza ute no gucyaho. Abazasoma igitabo cyitwa ubusobanuro bwa Bibiliya, umuzingo ni uwa karindwi, urupapuro rwa 1991 bari gusobanura ubutumwa kuri Lawodikiya, bari gusobanura umurongo wa 20 w'ibyahishe gatatu uvuze ngo abo nkunda bose mbahana ibihano nkagenza ute nk'abacyaha. Baranditse ngo ugucyaha kuvugwa muri uyu murongo ngo n'ubugorozi buzaza mu isi. Mwanyumvise buriya? Nuko handitse ngo ugucyaha kuvugwa hehe? N'ubugorozi buzaza mu isi. Noneho rero niba ntawunezezwa no gucyaho, none mwebwe nimwe muregutse muri umucyaho, murumva ikibazo kitavuka? Hagiye w'isomo ryo muri Yesaya 65, Yesaya 65 ahanditswe ngo ni umurongo wa 5, nimwumve ijambo ry'Uwiteka yemwe abahindishwa imishyitsi n'ijambo rye, bene wanyu babanze bakabaca babahora izina ryanjye baravuze bati ngaho Uwiteka nahabwa icyubahiro turebe umunezero wanyu, ariko bazakorwa n'isoni, ariko bazakorwa n'iki? Nimwumve ijwi ryo kuvurungana riri mu murwa bigaturuka mu rusengero, ni ry'Uwiteka witura abanzi be. Ijwi ryo kuvurungana rivugiye mu murwa kandi bigaturuka hehe? Mu rusengero. Nta kindi bisobanuye, ni ry'Uwiteka uri kwitura abanzi be. Mu kwitura abanzi be Imana yakoresheje ivugurura n'ubugorozi. Ubwo rero turi cible, ibyo bita target mu cyongereza, twe turi imashiro, turi imashaniro. Mbese satani n'abadayimoni n'abakozi babo uwo bagomba kujya bararasa ninde? Nitwe, kuko nitwe Imana itumye mu isi ngo mube umucyaho. Iki mucyumve, ndagisobanura. Imana nitwe itumye mu isi ngo tube umucyaho. Nawe niba mwarabayeho abana bakabakubita utunyafu, iyo waba ufite akabaraga hari igihe beguraga agakondo kukunyatura agakondo kagafata, ntabwo byagiye birabaho? Cyangwa se ukagira afata n'akaboko, kuko ntawunezezwa no gucyaho. None mu biganza by'Imana ubugorozi niyo nkoni. Mwanyumvise buriya? Nuvuga ngo mu biganza by'Imana ubugorozi niyo ki? Niyo nkoni. Yenda nk'abashyitsi batugendereye icyo turaza kukibasobanurira mu buryo bwumvikana. None ubwo muri kumva bazanatega tumudihe, nta no gufata ako gakoni. Ese niba bagafasheho rimwe kuki mwapapaza? Kandi namwe kabamereye nabi. Mu biganza by'Imana ubugorozi niyo nkoni. Muzabisoma muri Yeremiya 51 umurongo wa 20 ahanditswe ngo nguri intorezo yanjye ndwanisha, nguri intwaro zanjye z'intambara, ngo ni wewe nzavunaguza amahanga, abagabo n'abagore, abasore n'inkumi, abami, ifarashi n'uyigenderaho, abatambyi, abakwe, mbese abatuye isi bose, ni mwebwe ngo nigiye kugeza ute? Igiye kubadihika bakubita. Niyo mpamvu rero rimwe na rimwe habayeho imyigaragambyo y'abacyashywe, nta gitangaza kibirimo, ni ibisanzwe, kuko niko byahanuwe ngo ijwi ryo kuvurungana riturutse mu rusengero ngo ni ry'Uwiteka ari kwitura abanzi be. Bavandimwe, icyo twari turiho ni ubugoryi bw'iki bw'idini. Buno idini ntabwo bishyira ibanga. Buriya n'umuntu w'indyajya uryarya neza hari ukuntu ajya yiyoberanya ngo utamenya ko n'ubujyajya ari we bwaturutse. Ariko kubera ko idini ryuzuye ubugoryi
ibikorwa biri gukorwa ku manywa gihango noneho babona ngo ndidushaka abaturabanga ibyo ndi bitubishaka noneho bantu mwese muterani ya mutaye muzubugogi bw'iki bw'izindi noneho umugambi nyamukuru ngeze kuri jambo rivuze ngo uko gucyaha ni ijwi ry'Uwiteka uri kwitura abanzi be kandi mivurungano ahantu igomba guhera ni hehe ni mu ruse bakavurungana bihereye mu rusengero kuko niho hagomeye Imana noneho ngo imivurungano yaba icyo bibyara n'ikingi ngaho tugiye kwirukanka tujye kutugingo dukomeye runaka ye ngaho bari kuza nyuma turi kwiga ubugoyi bw'idini Abagalatiya 1:13 mwumvise ingeso zanjye nari mfite kera niba mu idini y'abayuda ukuntu nari nkabije kurenganya itorero ry'imana no kugenza ute no kuririmbura reba umuntu w'umunyedini kandi akanangaka akarenganya karimbura ngaho tugiye kubabwira rero impamvu habayeho ubu bugorozi impamvu habayeho iki ubu bugorozi mwakira abashyitsi mutuje kugira abagorozi b'abasore cyane cyane bicaye ku ntebe muhaguruke ugifite akagongo wese ahaguruke noneho bano bashyitsi bari kuza babinjizayo munyarusa munyarusa ngaho mubikore tunyarusa Nina hamuboherezayo boherezayo Ngire nta nandi mwicume mujye yo kugira ngo Abamenyere guhagarara nyine bahagarare tu Abashyitsi n'abakecuru namwe nyine mujye muri ibyo mwegereyo aba abasaza mwegere hijya mwegerane kugira ngo iyi myanya yo hasi kigarira ngaho ubwo nabicaza bamenye ngo hano hari ahicara nka batatu abonetse cyangwa bane gutya ni igiki cyatumye habaho ubu bugorozi turabwira ku ngingo zose dukoraho kugira ngo dusiganwe n'ibihe tutazi ni igiki cyatumye habaho ubugorozi kacyane uyu murongo tugiye gusoma tububwira abashyitsi na Efeso 4:5 hariho Imana imwe kwizera kumwe umubatizo umwe ubwo abafite ibyo bimwe baba bagomba kugira n'idini imwe ibyo byanze kuba bimwe biba byinshi n'amadini ahinduka menshi icyazanye ubugorozi Nanyumvise buriya kuko icyatumye amadini aba menshi iyo baba b'ukuri ntabwo aba yitwa menshi kuko umunyakuri wirya n'umunyakuri wino ubwo bose ni iki ni abanyakuri kandi baba babaye umwe noneho muri iki gitabo cya Yeremiya igice cya mbere Yeremiya igice cya mbere oya cya 6:16 hari amagambo umuhanuzi yavuze uyu murongo nshaka ko abashyitsi bawumva wenda uyu munsi dutandukane bazi ngo twebwe turi bande haranditswe ngo Uwiteka avuga ati nimuhagarare mu nzira murebe kandi mubaririze inzira za kera aho inzira nziza iri aba ariyo munyuramo niho muzabona uburukiro mu mitima yanyu ariko barahakana bati ntituzayinyuramo ngaho aha ndahashyira ubusobanuro bukeya kugira ngo tugere ku mugambi nimuhagarare mu nzira murebe nimurangiriza mubaririze inzira za kera abafite icyongereza bavuze ngo stand in the ways cyangwa se in the highway in the ways ni inzira nyinshi ngaho murankundira yenda nifashishije intoki zanjye ubwo mu mahuriro y'inzira ni nka gutya muri kundeba mwese abagenda mu migi dusoze nkarahepfo mu uyu mudugudu wanyu wa Kabuye urabona umuhanda uriya uturutse ku murindi
urabona kukomeje ukahura ariko hari nakandi gaturutse ruguru muri karitsiye kanakomeje hepfo nako kahuranije ubwo ni imihanda ingahe inihaho ine numwe nundi ubwibaye ine kuhagera rero kuhagera kandi utahazi uhagaze kandi utahazi ndumva ntabwo gorye mufite cyetsidini kujya bavuga ngo bo ngenge naringiye wenda ngo kureba umwana wangira ha kujya mu kigo ntuhazi rero ntihuzi niba kiba ruguru cyangwa kiba ariko ikingenzi ndikubona inzira kancye mu yonda cha moto zose zigera Roma byabaho byabaho gapfa kwiyahura ahubwo igeza utazi urahagarara ukageza ute ukabafa uvuga uti ariko se bagenzi ko ngewe ngiye ahitwa mu nkambi ibarabara rigerayo niri ubwo kabaza mwanyibise buriya imyizerere none yageranijwe n'amahuriro y'inzira kuri ubu imyizerere igereranywa n'amahuriro y'inzira ubwo reka tuvuge ngo abangirikani n'idini n'abadiveri kabirindi abagatulika rikaba irindi mbese amadini yose uko muyazi ubwo ni amahuriro y'inzira noneho abizera bagiye mu ijuru uramutse ubajije padiri yakunyuza aho yanyuze ubajije umudivi yagushora muri jiya na karasisi ubajije umupendi yakubwira iby'umwuka na katarabisha ubajije umunewo yakubwira ko kuba uw'imana unanywa n'itabi n'inzoga ari salama new apostolic church sibyo se abo ntibavuga gake abo bakuru rusengero bakubaka naho bazanywera itabi ubwo mu rwumva batari seriye buri wese umubajije yakuyobora aho yagenze ute aho yayobotse noneho umurongo uratubwira ngo ni ukihagera mu ayo madini ubu uwaza wese kambwire cyane abashyitsi idini urimo ba witonze kuko mu isi hari amabandi afite bibiliya ashaka amafaranga yo kurya n'icyo kwambara ahereye ku bizere ukayazana akayarya akayarya atari gukorera imana ubwo bibiliya iravuze ngo nimuhagare mu nzira murebe reba kwanza reba urebe ko haba hatari n'icyapa niba ari ntacyo ugenza ute baririza nujya kubaza unumubaza arakujyanaho yagiye baravuze ngo baririza inzira za kera ubwo nshaka kubasobanura impamvu y'ubugorora baririza inzira kandi baririza iza ryari inshya buziretse ahubwo ubaze iza kera noneho wabaza ngo iza kera ni izi ni Abefeso 2:20 ni ahavuzwe ngo kuko twubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi kandi Kristo Yesu ni we buye rikomeza imfuruka ubwo ibyo birasobanuye ngo urufatira intumwa zari zubatsweho urufatira abahanuzi bari bubatseho uwo Kristo Yesu wabatumye aho yari yabateretse ibyo uko ari bitatu uwabikurangira wese yabatakuyobeje mwanyumvise buriya wari kurangira wese yaba atagenje ute atakuyobeje muntege amatwi mwumve bavandimwe mwaje none dusangiye ibi bibazo abagiye mu ijuru bose mbibutse ko mu isi ibintu byose bigirimo ushatse wapfa kubikora uretse ibintu bibiri buno wapfa kujya uri igitoki n'amateke ugashyiraho n'ibifiriti n'ibirayi hari abajya bavuga ngo nzarya ngo igifiriti gitokore buno wapfa kurya wapfa guhinga umurima ugashyiramo amasaka n'ibigori n'ibijumba n'amashaza ariko ubujijwe gupfa kwizera ubujijwe gupfa kwizera mbere yuko wizera n'Abaheburayo 10:28 haranditse ngo uzarebe niba ugiye gukorera Imana nk'uko ishaka ntukayikore nk'uko weho ushaka ahubwo uzayikore nk'uko yo ishaka none Imana yo mu ijuru itugiriye neza itanga ikiranga inzira y'ukuri iravuze ngo ni urufatiro rw'intumwa ni urufatiro rw'abahanuzi na Kristo Yesu ari we buye rikomeza imfuruka bivuze ngo mu gitabo cy'Ibisubizo byose 463 ndasoma iki gifaransa ni iki gice kivuze ngo umucyo w'ubugingo ni iki gice kivuze ngo umucyo w'ubugingo Abongereza ni 137 ni iki gice cya 51 haranditswe ngo
bavuze ukuntu abafarisayo biyitaga bene Aburahamu. Abafarisayo ngo bajyaga bigamba ko ari bene Aburahamu. Ngo Yesu arababwira ngo kwiyita bene Aburahamu nta gaciro byagira, keretse usangiye na Aburahamu isano y'iby'umwuka. Ngo iyo ubwo we yageze ubwo ababwira muri Yohana 8:44 arababwira ngo mukomoka kuri so Satani. Ujye umuntu ubwiye abantu ngo muri aba Satani ntabwo yari gukina. Kandi bo bamubarira igisekuru bakamwumvisa ko ari urubyaro rwande rwa Aburahamu. Ariko yaravuze ngo ngiye simbabona nka bene Aburahamu. Ahubwo mukomoka kuri Kristo. Arangije narabidemontra. Aravuga ngo icyambere ngo ibyo sararikira nabonye rujya namwe. So yahoze ari umwicanyi none namwe nabonye murabicanyi. Ngo iyo abafarisayo abana b'Imana ngo ntibagombaga kwica Yesu kandi abazaniye ubutumwa banye mu ijuru. Noneho hepfo barandika bati ngo le même principe s'applique à la question si sous la débatte dans le monde chrétien. Iryo hame niryo rigomba kuba igisubizo cy'ikibazo kibazwa kenshi mu isi nkirisiti. Iryo hame na niryo rigomba kuba igisubizo cy'ikibazo kibazwa kenshi muri isi ya gikirisiti. Ni ikihe? Fere de la succession apostolique. Ni ikibazo ngo itorero ry'ukuri risimbuye intumwa ni irihe? Mwanyumvise buriya? Iryo hame niryo rigomba kuba igisubizo cy'ikibazo kibazwa kenshi muri iyi si ya gikirisiti. Ubwo munyumve cyane abashyitsi bazi, ikibazo kibazwa ni iki? Ni irihe dini y'ukuri risimbuye intumwa? Mbese rivuga ko rikorera Kristo kandi riri mu kuri nk'uko Kristo yagenjute yadutumye yagendaga. None hano baravuze ngo nk'uko kuvuga kuri Aburahamu ku mubiri, nk'uko kuba mwene Aburahamu bitari ukuba umuvukaho ku mubiri, ahubwo bikaba ari uko mwagombaga kuba musangiye imico, nta nuko bimeze. Kuba itorero ry'ukuri none ntabwo ari uruhererekane rw'ibihe by'idini, ahubwo ni ukuba usangiye iby'umwuka na Yesu. Kuba itorero ry'ukuri si uruhererekane rw'ibihe by'idini. Tugiye mu ruhererekane rw'ibihe by'idini, umugatolika azakubwira ngo Kiliziya Gatolika ikomoka ku ntumwa, kandi nimubara neza abikwereka. Tugiye mu matorero arindwi, umudiva azakubwira ngo ni twebwe Laodikiya igihe cya kangahe? Cya karindwi. Kandi nimubibara agenze ute? Abikwereka. Ariko ko intumwa zakoze atandukane nazo. None uyu munsi baravuze ngo kuba usimbuye intumwa si ukuba ari uruhererekane rw'ibihe by'idini, si ukuba yenda se ahari ariweho ugezweho, ahubwo hepfo baravuze ngo inivi ensipre de l'esprit des apôtres, imibereho yuzuye umwuka wari mu ntumwa. Le fait de croire et d'enseigner la vérité qu'ils ont prêché, kwizera no kubwiriza ukuri zabwirije. Ngiye kurondora ibintu none muzantega amatwi ko turi kunyarutsa. Kwizera warangiza ukabwiriza ukuri zagenje ute? Zabwirije. Voilà les véritables preuves de la succession apostolique. Ngibyo bihamya nyakuri biranga abasimbuye intumwa. Voilà ce qui donne le droit de se considérer comme les successeurs des premiers propagateurs de l'évangile. Ngibyo bitanga uburenganzira bwo kwiyita ko ari wowe usimbuye babandi babwirije ubutumwa bwa mbere. Aha mwasobanukirwe kuko ibindi ndabibabwira mu magambo, noneho kugira ngo abantu bamenye impamvu habaho iki ubugorozi. Ndasubiramo. Nk'uko kuba mwene Aburahamu atari ukuba umuvukaho ku mubiri, ahubwo hari abamuvutseho ku mubiri, Yesu arabihakana abarangira se, ababwira ngo ise ninde? Mukomoka kuri so? Satani. Na nuko bimeze, kuba usimbuye intumwa si uruhererekane rw'ibihe by'idini. Mwanyumvise buriya? Habaye uruhererekane Kiliziya Gatolika yabikomoka ku ntumwa. Ntabwo ari amatorero arindwi ngo yende uvuge ngo ubwo ndi mu gihe cya karindwi kaba narigeze ntoranywa n'Imana, ubwo birahagize njyewe n'ibyaha nzakora ntibyo Imana izabireba. Oya, Laodikiya koko n'abadivantisi b'umunsi wa kangahe? Wa karindwi. Ahubwo baravuze ngo imibereho yuzuye umwuka warangaga intumwa. Munkurikire, nubwo bari kwicaza abantu bikaba byabyaye akajagari, nabo bagerageze kukagabanya. Imibereho yuzuye umwuka warangaga intumwa, kwizera no kubwiriza ukuri intumwa zigishaga. Ngibyo bitanga uburenganzira ku muntu akiyita ko ari we torero ry'ukuri. Ngiye gusubiramo.
Niba mufite umwuka warangaga intumwa. Niba mwigisha ukuri nkuko zagenze ute. Mukana kwizera nkuko zakwizeraga. Mujye mubivuga murambuye amaboko ngo nitwe torero by'ukuri. Ngiki gitanga uburenganzira bwo kwita ko ari wo simbuye intumwa. Nta kindi. Noneho rero ni igiki kiza n'ubugorozi. Ukuri kw'ijambo ry'Imana kwa ravangavanzwe mwirangara. Ukuri kw'ijambo ry'Imana kwa ravangavanzwe. Iyo wakamana ihinduka urucuruzo urudandazwa. Abizera aho kujyanwa mu ijuru bajyanwa mu mishinga. Ugize benshi akaba yariye. Ufite bake agaharanira ngo bagwira atari ubwuzu bwo kubashyira Yesu. Mwanyumvise buriya. Bakakurya, bakakunywa, bakakwambara. Umuntu yabona atazaba gumana agahimba ibinyoma cyangwa ibyaha ntibivugwe. Niyo mpamvu muri kubona mu bitabo dusoma biravuze ngo ngo nicyo gitumye amatorero menshi ari ku isi ngo yuzuye abo bise mu gifaransa ngo ni le monde baptisé. Ni udupagani ariko twagenze ute twabatijwe. Ibyaha bakora ntibicyahwa. Kuba uwa mbere mu idini ni amafaranga batanze. Itorero rya mbere ni ryatanze menshi. Ijya nyuma ni iry'abakene ritayatanze. Nubwo mwaba mwumviye umwuka wera ariko mugatanga makeya. Iby'Imana biragenda birazamba. Ikinyoma kirizerwa kiragenda gihinduka nkaho ari ukuri. Noneho ikiza n'ubugorozi. Zaburi ni 20 ngiki cyatumye twebwe tubaho. Zaburi igice cya igice cya 11 umurongo n'uwa Zaburi 11 umurongo wa gatatu hari niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki. Niba imfatiro zigenda ute umukiranutsi yakora iki. Yeremiya 1:10 ubwo ibindi ndabibarondorera. Noneho yenda muri magufiya uwaje muri iteraniro wese atahazi ngo aba bantu ni bande kandi cyatumye babaho ni igiki. Kuko idini ryo twamaze kuribonaho ubugori. Yeremiya 1:10 dore ngushyiriye hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami kurandura no gusenya no kurimbura no kubika no kubaka no gutera imbuto. Ni ibintu bitandatu. Bine bibabaje, bibiri byiza. Yeremiya nk'umugorozi ubwo yari abonye imfatiro zishenywe arabwiwe ngo ngushyize hejuru y'amahanga n'ibihugu by'abami kurandura. Ubwo muzajye muri bibiri azanyu ngo ni igiti cyose data wo mu ijuru atateye kizarandurwa. Yaratumwe kurandura ibinyoma n'inyigisho z'amadini zitaboneka mu ijambo ry'Imana. Aho biragera rero ibidashoboka murabireka ariko mujye murabikora mutuje. Turi gusiganwa n'igihe. Ndasubiramo. Yaratumwe kurandura ibinyoma n'inyigisho z'amadini zitaboneka ko zifite urufatiro mu ijambo ry'Imana. Gusenya imigenzo n'imihango by'imitwe n'abakurimbura imikorere n'akamenyero kashyizweho n'abantu. Ngibyo byaratumwe gukora kurandura, kurimbura, kubika no kugenza ute no gusenya. Yarangiza aho abishenye aho abikuye akongera akahatera imbuto. Ngiki cyatumye habaho noneho ubugorozi. Nta kindi. Mbese koko mu myizerere hariho ibintu byagiye birazamba. Ibyo nibyo turababwira. Ariko ndabibabwira mbanje kubabwira ko ubu bugorozi buri mu isi buteye imivurungano, buteye ubwoba, n'abahanga n'abakomeye bari gutitira bwarahanuwe. Ngahe bamye gitorera umuzingo wa 9:26. Nturangiza ndababwira icyerekezo iyo buvanye abantu niyo bajyanye. Ngaho 126 bamye gitorera umuzingo wa 9 nahanditswe ngo umutwe w'abagorozi Reformation Movement. Umutwe w'iki? W'abagorozi. In the visions of the night, the presentation passed before me of a great Reformation Movement among God's people. Mwiyerekwa rya ninjoro neretwe umutwe ukomeye w'ubugorozi mu bwoko bw'Imana. Benshi bahimbazaga Imana. Ubwo nsubiye handi twahereye. Benshi bagenza gute? Nidini. Nidini. Oya, kubera ubugoryi bwacu.
ubwo kubaze nyuma ubwo twaharenze kubera ubwo gi uzu umuntu ubamba ubamba Yesu agakuraho baraba warayisha abantu ubwo bagira ubwenge akabamba wazuye wahumuye wavuye agakuraho warayisha nk'abantu munani agira ubwenge ubugorozi buri mwisi benshi bahimbazaga ibi ndi gusoma madamu White yabivuze mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda n'icyenda niho yeretswe ubugorozi magana cyenda n'icyenda yari asigaje imyaka itandatu agapfa si kera ntabwo ariko bwerekwa buriho ahubwo abubonye buzagenza ute buzabaho ubu rero duhagaze ku meza yabo mbwira barango duhagaze ku meza yabo ubuzi ibyo kurya wageze ku meza nawe wari ubugoryi bwawe ukabura agakiza wageze aho gatangirwa nawe aba ari ikibazo ufite yeretswe ubugorozi benshi bari guhimbaza imana kandi mbabwire ntabwo bahimbazaga imana kuko biba barabasosoramo n'ay'ibirundi n'ayaziya n'ayadoruka ntabwo bahimbazaga imana kuko biba bari kubabwira ngo byabaye ibya nyuma ngo byashebeje niko madini bimeze bahimbazaga imana kubera ibyiza bakorewe kuko nicyo ubugorozi bwatumwe mu isi kabiri ibitangaza byarakozwe the sick were healed abarwayi barakizwa abarwayi bagenza ute ni ukudoma ko ni ukuvuga ngo dore ngubu n'ubu ntabwo ari uguca ku ruhande kuko buriya yenda kubamenyereye ubu wakubwira ngo jya muri kiriya giterane ngo urasanga umugabo witwa Ntakiruta Imana ngo ni umugabo uhagaze imbere y'iteraniro ngo afite igitabo cyirabura ngo afite n'uruhara wagera hano ukanarinda ubaririza ngo ariko ngo ubunuye uzi ubwenge wese yahita areba ninde ubahagaze imbere ninde ufite igitabo ninde ufite uruhara ubwo siyakigendera icyamuzanye kibonye kuko yahawe iki ibimenyetso none ubugorozi bwahanuwe buzaba mu badivantisi b'umunsi wa karindwi bukaba idini rirebera ribabaye rihekenya kandi bukagenza ute rikarwanya rigatandaraza kandi bukamamara hano baravuze ngo ni abantu bazaza mu isi abababonye bagahimbaza imana icyo ni kimwe abarwayi bagakira ibitangaza bigakorwa noneho umwuka wo gusabira abantu ukagaragara hundreds and thousands were seen visiting families and opening before them the word of God haboneka mu bugorozi abantu amagana n'ibihumbi bazenguruka isi yose babumburira abantu ijambo ry'imana barimo ntibarimo hepfo hati were convicted by the power of the Holy Spirit and the spirit of genuine conversion was manifested imitima yemejwe n'imbaraga y'umwuka wera kandi umwuka kwihana by'ukuri uragaragara on every side those were thrown open to the proclamation of the truth hirya no hino imiryango irakingurwa kugira ngo ukuri kwamamazwe the word seemed to be rising in the midst of the heaven and influence isi yasaga n'imurikiwe n'umugisha mvajuru great blessings were received by the true and humble people of God imigisha ikomeye yahawe ubwoko bw'imana bw'abanyakuri kandi bicisha bugufi I had voices and thanksgiving and praise and they seemed to be information such as witnessed in 1844 numvise amajwi yo gushima numva amajwi yo guhimbaza bimera nk'uko twari tumeze mu igihumbi kimwe magana munani mirongo ine na kane ubwo ushaka no kumenya ubugorozi mu igihumbi kimwe magana munani mirongo ine na kane batangira uku bari kudushwiragiza niko babashwiragiza nta mukuru nta bihembo bakoreraga abandi bari bayitangiye kubwiriza ubutumwa bwiza idini nayo ikarakara nayo ikagira irabahiga ikabamerera nabi noneho ubugorozi bweretswe buzaba bumeze nk'uko nabo bari bameze ryari mu igihumbi kimwe magana munani mirongo ine na kane mbwira uwaje aha ngo turiho turi mu cyacu turi gukorera mu karongo twahawe twarahanuwe n'ibitubayeho nta gishya n'uwabibyina nk'insinzi yaba ari insinzwi kuko nta urwanya imana ahubwo arayirwanirira icyo cyo ngibabwe n'ababi urazi ngo abaroma babande batinye idini yarapfuye abantu batinye Yesu ari agahinja barimbura abantu niho jenoside ya mbere yatangiye batinya n'uruhinja idini muri kumva ridafite ubugoryi barimbura abantu abwirije ubutumwa barahindagana
baramuhiga bamaze kumubamba batinya umurambo bati rero uyu murambo nawo umurambo nawo ni hatari n'umurambo washuteye ubwoko uyu murambo turabasabye ibatayo abahungu bazi kurwana bazi kurasa nibo bararinda uyu murambo uteye ubwoba umuntu gutinya gahinja ke ukamutinya ari umugabo ugatinya ni n'intumbi ibihe byose niko basigaye babameze baba bateye ubwoba muzajye mureba uyu mugabo wize teoloji akayiminuza afite urudiplome kavuga ati nimubemerera mwemere ngo ni twebwe twahanuye byanditswe muri Mika uyu murongo se mwari muwuzi ni twebwe twahanuye Mika igice cya gatanu umurongo wa karindwi kandi abasigaye ba Yakobo bazaba mu mahanga no mu moko menshi nk'intare iri mu ntama iri mu nyamaswa zo mu ishyamba nk'umugunzu w'intare uri mu mikumbi y'intama iyo uzinyuze muri azinyukanyuka ukazitanyagura ntihagire uwute abasigaye bazamera nk'iki nk'intare iri mu ntama mbabaze intare nubwo yaba ari intare ya karema ikaba iri mu ntama buri ntama zaba zingahe zikayikubita uko muzizi twebwe basigaye tugiranirwe n'intare iri hehe iri mu n'umukecuru nguyu yinjira mu idini ngo baje murabe maso bakabirizamo ntihagire ujya no gusohoka ngo baje nuko twambitswe icyubahiro gihwanye n'ikintare iri hehe ubugorozi nibuza buzamera nk'uko ba madamu ite bari bameze mu 1948 bwaje rero akabaye kose abazi ubuhanuzi mujye muravuga ngo ve akagaciyemo ubu ni uyu munsi byagenze ute ntacyo twahombye byaciyemo ngaho umugambi w'ubugorozi ni ukurandura ni ukurimbura ni ukubika ni ukugenza ute ni ugusenya twarangiza tukubaka tukanatera n'imbuto ngo umugambi w'ubugorozi mwabyumvise hari bimwe ndababwira noneho rero kugira ngo yenda n'abashyitsi batugendereye bamenye icyerekezo nyamukuru icya mbere mpereyeho nta muntu n'umwe ku isi imana yahamagariye gukorerwa ubwo kubatugendereye babashyitsi icyo tugorora cya mbere icyo tugorora cya mbere ubwo reka nyite imvugo yoroheje iba muri Matayo 20 umurongo 26 kugeza 28 ahanditswe ngo ushaka kuba mukuru azaba umugaragu w'abandi ushaka kuba uw'imbere azaba imbata y'abandi nk'uko umwana w'umuntu ataje gukorerwa ahubwo yaje aje gukorera abandi no gutangira ubugingo bwe kuba incungu ya benshi ubwo kubasoma ibitabo n'uwifuzwe byose ntarasoma iryo somo mvuze yitwa itegeko riyobora ubwami bw'Imana iryo ni ryo tegeko riyobora iki uguhereye ku mana mu ijuru imana yo mu ijuru ibereyeho kudukorera yabahaye amaguru yabahaye amaboko yabahaye umwuka yabahaye amazi yabahaye ibyo kurya itumye izuba rirasa amaraso yanyu nariya agereyo hirya mu nzara niyo iri kuyasunika ingira bugingo mfatizo z'umubiri wanyu twa serire dutoya niyo ituyoboye muganga nubwo muzi gusana imana ibihagaritse ntacyo wakora ndakubekeye bujya mujya mutera ibishinge mugashyiramo za serumu mucomekaho imana igishyize umwuka iyo agize ngo washyiramo serumu ubuzima bwose bw'umuntu ikiriho cyose imana ibereho gukorera abandi noneho abo yatumye bose uhereye kuri Aburahamu itangiriro 12 yarabwiye ngo uzabere abandi umugisha bakurye bakunywe bakwambare bakurareho ubikiraro banyureho bambuke uburufatiro bubakweho bazamuke ubigishoro bagushore bakire nuko yaritumye Aburahamu kandi yararikoze mu isi niko yatumye Elisa ni abami ba 2:5 ari gukiza umuntu w'umubembe witwa Namani umugabo w'ingabo za Siriya yarajambije ikabatera ikabatwanyuza yanamubwira ngo akira ka fanta ngo uhaye akavuga ngo ya ngo simbikoraho nkurahiye Uwiteka ngo tawe ujye kuva ko mu Isirayeli harimo Imana mwabyumvise buriya niko yatumye intumwa ze ni Matayo 10 umurongo wa 7 mugende mubwiriza ubutumwa bwiza
mukiza abarwayi muzura bapfuye mwaherewe ubusa nangwe mujye mubitangira ngiki cyambere tugorora amadini yose ntawe tuzi watoranijwe n'Imana ngo akorerwe ahubwo utoranijwe n'Imana wese abatoranijwe gukorera abandi ibyo murabyumvise ngaho kansomira ijambo ubwo icyo ndakirangije nta ndasubiramo tugorora ko ntawe watoranijwe n'Imana ngo agenzuke akorerwe ahubwo ahamagaye wese abahamagariwe gukorera abandi umwo ndashyiramo amashami abiri ndashyiramo amashami abiri 543 543 nahanditswe ngo uwifuzwe byose abongereza ni desire ages 550 mu bwami bw'iyi si iyo ufite umwanya baguhaye biba bisobanuye ko wongerewe icyubahiro nta watinya kuvuga ko rubanda babereye kuba kubesha aho bakomeye influence imbaraga rukuruzi richesse instruction ubukire n'amashuri wize otade mwaye pour le chef de gouverneur mat nibyo abakomeye bifashisha ngo bayobore rubanda ibyo nibyo abakomeye bifashisha kugira ngo bayobore rubanda o classe supérieure de penser de décider de jouir de régner aux inférieurs d'obéir et de servir abo mu nzego zo hejuru inshingano yabo no kudutekerereza gufata imyanzuro kwima nk'abami kunezerwa naho mu nzego zo hasi ni ukubumvira no kubakorera ibyo ndangije gusoma biremewe ni mu bwami bw'isi mwanyumvise buriya biremewe ni hehe ni mu bwami bw'isi ukomeye uworoheje amubera ibyo kujya aho ni mu bwami bw'isi ukomeye uworoheje aramukorera no kumwumvira hepfo rero ngaho tujyane la religion elle-même comme toute autre chose est une question d'autorité iyo kamana nayo ubwayo muri hangana nyine mugeraho ibidashoboka mubireke ngaho tujyane iyo kamana nayo ubwayo nayo yahindutse ubutegetsi byagenze bite on attendait du peuple cri-cri et agi conformément aux directives données par les supérieurs. Birindiriwe ko abizera bizera kandi bagakora badaciye ku ruhande bagakora ibyo babwiwe n'abayobozi. Umwendi murangare ko murabona nyine turi gusahorana. Abizera bo barindiriye kwizera barangiza bakagenza ute bagakora badaciye ku ruhande ahubwo bagakora ibyo babwiwe n'abayobozi babo hepfo haranditse ngo le droit de l'homme quand en passé agir comme tel pour son propre compte était complètement méconnu uburenganzira bw'umuntu bwo gutekereza nk'umuntu akanzura nk'umuntu mu iyobokamana ya none byaribagiranye ahubwo buri wese baramutekerereza bakamupangira agakora ibyo bagenje ute bamubwiye noneho hepfo le critère vrai établi sur royaume c'est des principes différents. Kristo yarashaka gushinga ubwami bwe ku mahame anyuranye nayo ngayo. Kristo yarashaka gushinga ubwami bwe ku mahame anyuranye nayo ngayo. Mwumve wa murongo nababwiye ni ubugorozi bwa bushingiye bwa mbere. Il a appelé les hommes non à exercer autorité mais à servir. Le plus fort deva porter les infirmités du plus faible. Kristo yahamagaye abantu ariko mu bayahamagaye bose nta n'umwe yahamagariye gutegeka abandi no kugira ngo bamukorere ahubwo bayahamagaye wese yarahamagariye kugira ngo wabakorere umunyembaraga akikorera intege nke z'abanyantege nke ufite ubushobozi agafasha abatagira ubushobozi ngaba bo Kristo yahamagara puissance ubushobozi position umwanya ishyizwemo tara italanto yawe instruction na amashuri wize conféré à leur possesseur des plus grandes obligations de servir leur semblable ababifite bose ntacyo bibamariye ahubwo bibashyize mu ideni ryo gukorera abatabigira ngigitegeko rigenga ubwami bwa Kristo ndasubiramo amashuri wize ubushobozi ufite umwanya ushyizwemo n'italanto yawe
uzi ko bifite wese nta kindi bimaze ahubwo bimushyizemo ideni ryo gukorera abatagendute abatabigira abo Kristo ahamagara abo yahamagaye abari guhamagara n'abazahamagara bibihe byose iryo hame n'iryo bagenderaho mwanyumvise buriya iryo hame n'iryo bagenzute n'iryo erega n'Imana niko imeze muri Matayo 5 yero ku murongo wa 43 yanditse ngo kugitegekereza uba ryaye kurasira babi nabeza kandi abakiranirwa n'abakiranutse kabavubira imvura ntabwo imvura yayiro bantu noneho ngiye ihame rigenga ubwami bw'Imana icyambere ubugorozi bwawe nicyo no kugira ngo iryo hame risubizwe mu mwanya wari kuko abantu bafashiyo bakamana barigiraho kubonera icyubahiro inyungu gukomera no kwamamara kandi yaba kama mbese muzarebe mwisi nkuko banaduhaye uru rugero uwari mudugudu bamugize gitifu ahita agira urutugu ngo bamubwira ngo none urayobora umurenge ararubenura biba biciyemo mwisi babigenje ute ariko biramutse abuyoboye ari we dusoze ko ufite abantu nk'ijana uyoboye barya ari wewe batekeye bakambara ari wewe ubambitse wayoboraga ijana bakakongerera mu irindi ijana urungutse ugize ikibazo ugize ikibazo igituma wishima bagupromotinze nuko ntacyo bamariye naho yaba ari cyo ubamariye ariko kuvuga uti rwose noneho nzabigira ndeko bizampitana mwamba bari rwose muka mukanyorohereza cyangwa mukamunda kaza kumfasha ariko uzarebe revera wari ufite abizera 500 iyo babaye 1000 arababara araseka asepwa se nuko abajyanye mu ijuru ahubwo akavuga ati aba banguriye akamodoka gato nibikuba kabiri nzabona ravafu siko bajya bavuga nzabona akamodoka keza anezezwa nuko icyo kurya cyagenze ute kiyongereye kuko ntacyo abamariye none itandukaniye mu butumwa bwiza rero uri mu butumwa bwiza wese abereyeho gukorera baragiswa mwanyumvise ubongereye bakaba benshi ubu mwongereye umutwaro akenera izindi mbaraga n'undi mwete mwabyumvise buriya icyo ubugorozi bwahereho nicyo nuko mu butumwa bwiza ubujemo wese iri se angaje de servir les autres yarahiriye ko agiye gukorera abandi ngiki cyo twagurutse muri iri shami ndashyiramo utuntu tubiri kubw'ibyo ntabwo mu bugorozi duhembwa ubwo kubatse kuvatira rw'intumwa n'abantu sizanzira za kera muri gushaka ni Yesu ni intumwa niki n'abahanuzi ngaho Yesu ati Yohana 10:11 ni nge mwungeri mwiza umwungeri mwiza afira intama ze uragirira ibihembo rero kiba cyakemutse ntabwo intama abari subundi intama zawe uzicyuye wahembesha kwani kumwese mworoye iyo cyuye zawe uhembesha kwani ibisishanura abantu bari bakama bagakama n'intama amatama atamara ryo hamuriye kubanyoya amata ngo nta uragira icyo ngo ntareka n'iryo intama ubwo icyo ngeze ku ntumwa za Yesu pahura ati abakore no bambere 4:9 kugeza 13 ibyakozwe n'intumwa 18 umurongo wa mbere kugeza kwa gatatu pahura ati twebwe intumwa wagira ngo Imana yatwerekanye hanyuma yaba wagira ngo twashyireho urubanza rwo gupfa turi ibishungero by'abisi by'abamarayika n'abantu turasonza tukambara ubusa dukoresha amaboko yacu imirimo iyi miruho baradutuka tukinginga badusebye tukihanga ngo kugeza n'ubu twagizwe nk'umwavu w'isi n'ibiharurwa by'ibintu byose les prefere de toute chose niko handitse mu gifaransa ni ibiharurwa by'ibitoki ibiharurwa by'iki ubwo urukumba hari icyubahiro afite mu bakore na bakabiri 11 muzahere ko murongo wa 23 ariko uvuga ngo njyewe aba bavuga ko babwiriza ubutumwa bose ndabarusha mbasa gukubitwa ibiboko gufungwa niriwe muhengeri narayeyo nariye ubusa aravuga arangiza avuga ngo ariko reka mbabwire ikirushaho kundemerera no kumpagarikisha umutima ni uguhagarikira umutima amatorero yose rero ngo amatorero yose yamuraraga mu mutima ku byara yakorera si uko arajya kurundanya yo batuye yakozwe no 18 ho aranditse ngo yabwirizaga ubutumwa kandi aboha amahema ubwo kubaje yenda ari abashyitsi batazi umugambi w'ubugorozi mu byo tugorora mu iyo ngingo ya mbere ntihabamo guhemba
butumwa bwiza nta ubwiriza agenze ute siko Yesu yakoze siko intumwa zakoze siko n'abagorozi ba mbere bakoze icyakora abafarisayo bo barabikoze abafarisayo bagenze ute barabikoze ari nayo mpamvu mu bitabo dusoma nk'icyitwa ibanye by'itoro muzingo wa 9:27 nubwo abadivantiste bari bamaze imyaka n'imyaniko bahembwa kuko bari baraguye umwaka ubugorozi bwahanuwe nawe babwiye ni 1909 uwo mwaka haranditswe ngo time is short and our forces must be organized to do Elijah work igihe ni kigufi kandi imbaraga zacu tugomba kuzikusanya kugira ngo dukore umurimo urushijeho kwaguka laborers are needed who comprehend the greatness of the work and who will engage in it not for the wages they receive but from the realization of the nearest of the end abakozi bakeneye none ni wa mwaka w'ubugorozi abakozi bakeneye ryari nabasobanukiwe n'ubwaguke bw'umurimo nabiteguye kujyamo bakawukora atari uko bahawe ibihembo ahubwo kuko bazi kugihari kigi icyo nacyo ndakiranye nabasobanukiwe n'ubwaguke bw'iki bw'umurimo kandi bakaba biteguye kuwukora atari ibihembo bahawe ahubwo kuko basobanukiwe ko igihe ari kigufi na nibyo birakaza idini kuko iteka ryose uwitangira abandi iyo abonetse isikunda ibyiza nubwo byayinaniye nubwo yabinaniwe kubikora ariko abantu bakunda ibyiza uwo guha ntumukunda yenda ukananirwa gutanga ariko waguhaye wagenze ute wamukunda ntacyo twaje konona nta nicyo dutwaye nicyo kiri mu birakaza idini ikindi ndongera kuvuga kuri iyi ngingo ya mbere nuko mu byo tugorora mu butumwa bwiza rya torero rya Yesu n'intumwa ze iryabanje iryabaye n'irizaza n'iririho ntirigira mukuru umukuru ni we nyine ngo muzabisome mu Efeso 1:22 muzabisome mu Bakorinto nuko ubwo icyo ndakirangije ni Matayo 23 ubwo nababwiye bimwe mu bigororwa kugira ngo abantu yenda uyu munsi batahe bamenye umugambi w'ubugorozi 8 ariko mwebweho nimuzitwira kumwigisha wanyarumwe namwe mwese muri abavandimwe kandi nimukagira umuntu wo mwisi mwita data kuko tari umwe ari uwo mwisho kandi nimuzitwa bakuru kuko umukuru wanyarumwe ari we Kristo ahubwo uruta abandi muri mwe ajya abe umugaragu wanyu uzishyira hejuru azacishwa bugufi uzicisha bugufi azashyirwa hejuru mwanyumvise buriya muri mwe nimuzitwa iki ubwo se hari ubuhanuzi bubirimo ni ukuvuga ngo itorero ry'imana ntirigira papa ku isi ngo ayobore itorero ry'imana ku isi keretse ari iryawe itorero ry'imana ntirigira perezida keretse ari uw'igihugu itorero ry'imana ntirigira reverendi iryo naryo ni izina ry'imana muzabisoma muri zaburi 111 umurongo w'9 mu cyongereza ngo holy and reverend is his name ngo uwera kandi revera ngo ni izina ry'uwiteka mwanyumvise buriya ubwo ayo mazina yose y'ubukuru mu itorero ry'imana ntagenda ute ntabwo kuko ni yabakomeye bifashisha ngo bayobore rubanda barye n'imitungo yabo ku bw'ibyo rero bibiliya iravuze ngo twese turi iki turi abavandimwe bakorera mu mpano zitandukanye kuba twagutoye ngo uyobore iri torero rya hano mu Kabuye ntabwo ubaye mukuru uri umukuru w'iryo torero umudiyakoni mugiye gukorana ushinzwe umutungo ntabwo umuruta ushingwe iby'umwuka nawe ashingwe amafaranga uyu mukobwa uririmba mwembi ndi mu muruta muzakora ibyo nawe abaririmbi uyu musaza uduha inama nawe ndi nitumuruta muzatega amatwi namwe mwumve inama ye mukecuru nawe yiriza ubusa dusengera ntacyo tumurushije mwivunagure mwese muzi ko amasengesho ye ariyo muri gukoreramo ubwo urutu ndi ninde ntawe kugeza ubwo na wa mukene uhora avuga ngo nyabuna naburaye nanabwiriwe ngo rwose ngo nimutagira hano ngo nge sinzaza no guterana uwo nawe narasomye ngo nawe afite akamaro ngo niwe ugerageza urukundo rwanyu ngo rugahoraho ubwo uri mu itorero atafite akamaro ninde ntawe ubwo mu bugorozi ntitugira uwitwa mukuru ngaho n'abakorinto 12 ba mbere igice cya 12 ahubwo twese dukorera mu mpano zitandukanye
ntabwo iryo somo ndarisoma ahubwo ndaribereka uko rivuze nge ngiye kubibereka baravuze ngo umubiri n'umwe ubwo n'uyu mubiri wanjye ngo ariko ukagira ingingo nyinshi ubwo nizuru n'izisho nakaboko nibirenge n'ugutwi n'umuntu ngo ariko izo ngingo buri rugingo rugakora umurimo warwo ubwo hareba ijisho hakagenda amaguru ndambitse ijisho hasi ngo ngende mwanyita akazina akahe n'umusasi nasa amaso yagenda ubwo rero akaguru kavuze ngo ngwiyo ntagenda ntibari kukunogora n'amaso yakabwira ngo nanjye sindongera kureba ndeba nkura nyuma ubwo hakaba habayeho guhimana mwabyumvise buriya ngaho yenda kubabaye mu bihe by'intambara nibo ndavuga bakumva iyo wabaga urebye ukabona baje buri wese aza bari ukabona bagenze ute byabaga bibonwe n'iki hakiruka iki mu gihuru hagasesera iki kuko utari kureba urabwirwa n'iki ko bagiye urabwirwa n'iki ko bagiye ugatega wumva imirindi ngo barahise nuruhe rugingo rutakoze harebye amaso hiruka hasesera habangura ingingo zose zakoze kugira ngo zirwane kuki niko ngomba guhagarara iki giterane nkakibwiriza sibyo ariko abo ndi kubwiriza ntabwo mbazi uwabararitse n'uyu niwe ubazi iyo atabazana noneho n'uyazi kurarika ntabwo azi gusura uyu nawe abihanye niwe uzabasura bagakomera iyo atabasura bose ntabwo bakeneye amasomo ya bibiri harimo n'abambaye ubusa bashaka kurya muganga niwe uri kuzana amafaranga tukabagurira imyenda arakoze ninde warushije undi gukora nta ngo kuko mu itorero tubayeho ubwo rero ijambo rivuze ngo guhemba wahemba nde ugasiga nde niba muhemba muzabahembe bo bose ubwo ndi kubwira abatubereye abashyitsi ngo ubugorozi ntitugira mukuru nubwo wakikubita hasi n'ushaka uzabe warize n'iby'inyoni zivuga ungana n'abandi ureshya n'abandi kandi buri wese agaciro ke ni icyo amaze ubwo iyo bibaye kubaha rero ntabwo tuvuze ngo dukorera mu kajagari hari itegeko ryabayeho n'ubugorozi butarabaho nabariwe 19:31 ngo ujye uhagurukira umusaza wubaha abameze imvi nduwiteka twubaha abakuru ngaba bicaye hano bamaze imyaka myinshi byanditse muri Timoteyo 1:5 ubahe abasaza ubahugure nk'abande abagore bakuru nabo ujye ubafata nk'abanyoko ubu mu itorero harimo abakuru bamaze imyaka myinshi ni banyakubahwa abandi bose mu mpano dusigaranye biravuze ngo uzanye ubahe nanjye nkubahe ubwo dushyiremo ibyo bita abaherukana n'ikinyarwanda ingerekangirana ubwo bizabaho kubahana uzanyubaha nanjye nkubahe byitwe kubahana ngo itorero rikora ngaho ni abaroma 12 ni abaroma 12 ubwo twize utuntu n'utundi umurongo w'icumi ku byo gukundana bene data mukundane rwose ku bw'icyubahiro umuntu wese ashyira imbere mugenzi we ku bw'icyubahiro umuntu wese ashyira imbere mugenzi ubwo birasobanuye ngo nyubaha nanjye unyubahe nanjye ngenze nte abashyize hano bose batazi imijerezo bari kwica umutekano kandi barihombera nabo unyubahe nanjye ngenze nte nkubahe ubwo kuri icyo turakigorora aho ndahavuye kabiri Timoteyo 1:3 umurongo wa 14:15 icyo tugorora mu bugorozi ntitwemera ikintu icyo ari cyo cyose kidasomwa mu ijambo ry'Imana cyaba gikorwa n'abandi igihumbi cyaba kimaze imyaka igihumbi cyaba gifite abasirimu bagishyigikiye cyaba gifite abize bagishaka ariko kikaba kitemerwa mu ijambo ry'Imana ubwo ni ukuvuga ngo tuyoborwa n'ijambo ry'Imana cyane ko noneho iki gihe cya karindwi cyarabodoki abadivatiye umunsi wa karindwi urufatiro rw'ibyabo ni bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi ubwo Timoteyo 1:3 umurongo wa 15 kandi mbikwandikiriye kugira ngo nintinda
uzamenye ibikwiye kugenzezwa mu nzu y'Imana ari yatorero ry'Imana ihoraho ari nayo nkingi y'ukuri igushyigikiye itorero ry'Imana ni nkingi y'ukuri kandi igenjute igushyigikiye ubwo ukuri ni ijambo ry'Imana Yana 17:17 ubereshe ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri none itorero ry'Imana ni nkingi y'ukuri kandi igenjute igushyigikiye ngaho ko batugendereye Amadini amaze kugwa cyane irya badivate umunsi wa karindwi niho bashyizeho kanuni ubwo kubaje bakerewe twabisomye mu gitabo kitwa urwibutso n'integuzo cyo ku itariki ya 15 ukwezi kwa mbere 1831 intambwe eshanu itorero ritero rikaba riguye iya mbere rishyiraho kanuni iya kabiri kanuni igahinduka urugero rw'ubuyoboke iya gatatu kanuni igahinduka urukiko iya kane rigatangaza ko abatemera kanuni bose baguye bayobye iya gatanu rikifashisha leta nguko byagenze none ngo ibafashe kurenganya abatemera kanuni yabo intambwe eshanu zitoro ryagenje ute ryaguye noneho rero muri icyo gitabo twebwe ab'Imana ngaho amagambo ngiye gusoma muzana yasome mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa mbere paji iheruka agasutitire gaheruka murahisomera nge ntabwo ndajyayo ndasoma kuri iki gitabo ni ubwibutso n'integuza tariki ya 8 ukwezi kw'icumi 1831 Now what is our position as a people none twebwe nk'ubwoko bw'Imana kuberanye na kanuni ibirindiro byacu ni ibihe The Bible is our creed kanuni yacu ni bibiliya We reject everything in the form of a human creed kanuni yose yanditswe n'umwana w'umuntu turataye tujugunye kuri We take the Bible and the gift of the Spirit, dufashe Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi, embracing the faith that as the Lord will teach us from time to time. Niho hazajya hakomoka kwizera kwacu n'ibyo Uwiteka azatwigisha byose uko ibihe bihaye ibintu. Ni muri Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. And in this we take a position against the formation of the creed. Kuri iyi ngingo, turi abanzi mu nyumve. We are against it. Turabanzi cyangwa se turabapinzani kubaza igiswahili b'umuntu wese wakwandika kanuni We are not taking one step in what we are doing toward becoming Babylon mu byo dukora byose ntitwatera intambwe n'imwe yatuma duhinduka Babylon ubwo mbwira abasomyi ibi bitabo ngo umunsi abadivantise b'umunsi wa karindwi kimwe n'andi madini bari bagize kanuni ubwo mu yandi madini bakita ngo ni imitegekere y'itorero bari bahindutse baburundi bibiliya irahagije yonyine kuko aba baranditse igihe madameti yabirwanyaga bari kuyishyiraho arahabwe ngo sinshaka ko dutera intambwe nubwo yaba imwe mu byo dukora byose maze tugahinduka baburundi ubwo bisobanuye ngo kugira kanuni ni uguhinduka baburundi ubwo icyo ndakirangije mu byo tugorora ubwoko bw'Imana iyo buva bukagera ngaba ari kwandika intambara ikomeye iki gice cya 37 cyitwa ibyanditswe byeringa bidukingira igifaransa ni 335 haranditswe ngo imana yo mu ijuru izahorana ku isi ubwoko bwayo buzizirika ku ijambo ryayo mwanyumvise buriya buzagenza ute yaba imyanzuro y'abahanga ibyavumbuwe n'abamenyi za kanuni cyangwa se indongozi z'amadini habaye amatora bikemezwa na benshi ibyo byose nta ngingo n'imwe yo kwizera tuzashingira urufatiro kw'ibyo ngibyo mbere y'uko twemera ikintu icyo cyaba kiri cyo cyose ngo tuza ngo ubwo bwoko buzajya burabanza burebe niba bagiye kucyemera kuko ariko Uwiteka yabivuze kandi aho Uwiteka avugira ni hehe ni mu ijambo rye ubwo mu byo tugorora sindigwa ndondora byinshi nubwo bimwe ndabibabwira nta guca ku ruhande nibishaka icyo wizeye cyo kimaze imyaka igihumbi mu mugenzi baravuze ngo mbuwo mugenzo ngo kumaze ngo wakuburanye ngo wawuburanire mwingoda ngo mugenzo umaze imyaka igihumbi wacu ngo wabura kwemerwa twebwe ntabwo dukangwa n'ibimaze imyaka igihumbi ahubwo turabaza ngo mbe hari aho ijambo ry'Imana ryabishyigikira niyo mpamvu dusenga dupfukamye niko bibiliya ivuze n'umwuka w'abahanuzi uhagarara ni babiri ni umufarisayo w'indyarya
kubaje kare twasomye ngo abadivatsi umuntu akarimo niho bafarisaje twabisomye ni desire of ages 280 y'icyongereza use ngahagaze niki ninjaje umufarisayo ni muri Luka 18 bere ku murongo wa 9 umufarisayo ngo arazamukaje gusenga ngo aranangara uwa kabiri usenga hagaze ni umupagano utazi dini w'umukoresha w'ikoro warabyemerewe ko nta byanditswe azi injaje rero ikazabikubitirwa undi wasenga hagaze yaba yagiye mu bwatsi butarugo niba uri umufarisayo w'injaje gira nangara niba uri umupagano utazi ibyanditswe uyu munsi unavuyemo wabimenye ujye uragenza ute ujye urapfukama ngaho kambaha amasomo atanu ni Yesaya 45:23 ijambo rivuye mu kanwa kanjye rijye jambo rikiranuka ritazavuguruzwa yuko amavi yose azapfukamira indimi zose akaba ari njyewe zirahiye ngaho Yesu nawe barapfukamye Luka 22:41 atandukana na umwanya ureshya nategwa ibuye arangirira apfukama arase n'intumwa ziba zirapfukamye ni Pawulo byakozwe 22:36 ngo Pawulo nawe ari kumwe ngo barapfukama barasenga hari naho arapfukamye ku mucanga ni byakozwe 21:5 ngo bose bamuherekezanye n'abagore n'abana ngo bapfukama mu kibaya cy'inyanja nta kirago cyari gihari nta nasimikorofi nubwo naho biri bananga bakagenza ute bagahagara umuhanuzi yarapfukamye Daniyeli 6:10 ngo agapfukama gatatu kumunsi umwami yarapfukamye abami ba mbere 8:54 ngo Salomo arangirira iryo sengesho ngo ahaguruka aho yaragenze ute aho yarapfukamye Hezekiya yasenze ajyamye arwaye akize arapfukama ingoma ya 2:29 ngo umwami nabo bari kumwe ngo barangirije igese ngo barangije gutamba ngo barapfukama ngo bararamya ubutumwa bwatoranije umuzingo wa 2:359 y'igifaransa 311 y'icyongereza hariho icyigisho cyitwa inyifatikwe mu gusenga baravuze ngo igihe cyose usenga imana kubita amavi hasi hasi ubwo kanuni muri kumva twayigenderaho mu bugorozi icyo dukora cyose tuyoborwa n'ijambo ry'Imana ntawe twasomye ishyaka rya doruka nta nawe twasomye amaturo y'umusamariya mwiza ubwo ntitubigira niba doruka afashe ubudodo bwe n'igiheke n'ikoroshiye akaboha imipira agaha abakene ubwo n'icyo umukristo wese asabwa mujye murabikora ariko ngo hageze aho ngo yagaruka mu isabato niya iyi mani zaba ari iyi imwe ni biya doruka indi ya jia indi yabatabaye indi yaba yabana indi yabagore iyi mani asize asigara ari iyi ubwo aho ndahavuye ntitugira igisirikare cy'itorero tuzi abasirikare b'igihugu tuzi polisi tuzi ingera gutabara tuzi n'abasekirite barinda ibigo runaka abo baremewe mu Baroma abitorero n'amapeti n'amakapiteni hariho ibintu nubwo batakigwa bagusomera utagira n'umwuka umwe n'inzoga wamenya ko ibintu ari ibinyoma do yenda bari kundeba hano ubwo abaheruka yo vuba ibintu muri kubireba ngira ibimenyetso y'icyo gisirikare cy'idini ngibyo ariko aho nshaka naha do ubwo bari kundeba yenda dore handitse ngo uwambere ngo barimo ngo ni kapiteni iri ni ishyano ntabwo se murambaza ngo none ngo byanditse ko hari ibibi ahubwo wabikoze usomye kuko mbere yuko wemera ikintu cyose uzajya ubanza ubaze ngo ni ku Uwiteka avuga hepfo haranditse ngo ba counselors ngaba nabo baba mu gisirikare hariho na ba scribe na ba instructor ba instructor bigisha abandi basirikare nguko so iri ni itori ubwo ndi kuvuga via na karasisi n'imyenda ya gisirikare n'abakapite tuza ba leta bashinzwe umutekano w'igihugu icyakora umubwiriza rimwe icyenda ibyahozeho nibyo bizongera kubaho Yesu abambwa ingabo z'abaroma zaje kumufata ziyobowe n'ingabo z'abayuda kandi n'ubu zizabashyiramo imigeri ubwo icyo ndakirangiza mbese turi ku kantu kavuze ngo iby'itorero rikora byose riyoborwa n'ijambo ry'iki ryimwe tugeze mu mwanya w'ibirundo somera nta kindi ndahita ndunda tugeze mu mwanya w'amakuru y'ahandi ngo ibyo byacukutse mu muhanda
Mwimbunda yanze kurasa ayo makuru twarayasamye. Inama z'itoro umuzingo wa kabiri page ijana haranditse ngo ngo ibitabo byitwa ibinyamakuru by'idini ngo bibera umusomyi umuvumo uyaba byatwikwaga. Ubwo ndarangije ngo tugeze mu mwanya ngo ngo wikira mujye muranyibuka. Ngo amigisho ugasanga ibyo bize Kigali nibyo bize mu Kabuye nibyo bize New York nibyo bize muri Florida nibyo bize muri Toronto muri Canada ibyo kete turi abagaturika nibo bagira umwaka A n'umwaka B n'umwaka C isomo ryo kwisi yose akaba rivanjiri ntagatifu naho mu itorero ry'Imana ni Tito kabiri muzahere ku murongo wa mbere mugezepfo iyo duteranye bitewe n'ahantu n'abantu baba bafite amakene atandukanye n'ayabandi hari igihe umunsi bibaye ngombwa ko tubere ku bugoyi bw'idini kugira ngo abari ibyo musobanukiwe hari undi munsi tuzababwira ibyaha byanyu hari undi munsi tuzigisha abasore turi kubona bari kwigenza nabi abantu bigishwa hakurikijwe icyo bakennye naho umuntu wicaye mu biro n'iryo torero ntiyarigezeho akwandikira ibyigisho ngo abe ariryo wigisha bizera ngo Yosuwa ngo atera ayi sawa naryo ni ijambo ry'Imana ariko hari igihe atari ryo rikenewe muri uwo mwanya bitewe n'akarere runaka niyo mpamvu Imana yarakoze iduha Bibiliya itwongeraho umwuka wewe ujye ubicokombora ushake mu igihwanye nawe ugiye kwigisha ubwo amwigisha ubwo yavuyeho byarangiye ntabwo ubugorozi tuzayoborwa n'ivanjiri ntagatifu kandi tugiye mu ijuru iki ubwo cyagenda ute cyane ko noneho mbongerereho turi kuvuga ubugoyi bw'idini nubwo turi kujya tuvanga utuntu n'utundi mbongerereho ko nayo migisho iyaba bayabahataga nayo yari atomoye yenda bakayabahata ariko yenda nayo kambaho urugero rw'iri rya 2009 ndababwira migisho ngiye ndeye ubwoba nkavuga ndi kandi abatazaba maso ubu ndabara abo mu idini bazibuka bari kugira gutya ya padiri na mwana na roho mutagatifu na migisha tatu yandeye ubwoba ijya mbere nijyo muri 2002 byavuze ngo papa wa mubare 336 ngo uyu si umubare wa papa ngo mwisebye umuntu ngo imodoka z'i Yerusalemu zirawugira ngo perezida wa Amerika witwa Garigani mu izina ry'iyo mubare urimo ngo murindire iminsi izatubwira nyirawo ijyo ryanteye ubwoba irya kabiri n'iryo muri 2004 byavugaga ngo ngo Imana ngo igira ibitsina bibiri ngiragize ubwoba ngo ni umugabo ngo kandi kaba ni umugore bashyiraho n'amasomo baravuga ngo ngo nongeje abana ndabarera ngo hose imbyeyi hose impfizi bashyizeho n'amasomo ngo Yerusalemu Yerusalemu ngo ni kangahe nashatse kukubundikira ngo nkuko inkoko ibundikira abasha ngo ikibazo ngo habundikira isake habundikira inkoko kazi ubwo rero Imana ngo igira ibitsina bibiri ngo ni umugore ngo kandi kaba bwakeye abadage basohoye Bibiliya y'umugore ahari data hose handitse mama iyiriho iri najya ryandeye ubwoba ni rya 2009 igihembwe cya mbere yitwa impano y'ubuhanuzi ko ndasoma erega amatwi ari mu rupfu ntabwo yumva ntabwo yumva nahanditswe ngo ngo erene wete ni paji ya 12 ndambuka ngire hakurya ntarabisoma yenda njyewe ntunze igitabo kirimo ibintu 83 abahakanyi banga Erene White bamureze bavuga ko atari intumwa ivuye mu ijuru mu byo bamureze igitabo cy'abakurambere n'abanuzi n'izi zaje zikiri aho yeretswe bo mu gihe cya Noa aba bantu bo mu bihe bya kera barandika ngo ubwo yeretswe abapfuye kera amakuru yabo akayavuga none ngo ubwo yari yatewe n'abazimu nibyo nabashije kwibuka ngaho mwumva Erene White yasobanuye iby'umurimo we ku buryo ntawe ukwiriye kwemera ubutumwa bwe igice avuga ko hari ibintu yabonye kandi ko ibyo bintu bikaba ari ntandi byaturutse usibye mu iyerekwa mvajuru ngaho mutega amatwi amagambo ye rero nay'ukuri cyangwa se yari umusazi cyangwa se yari umunyabinyoma wakwizaga hose amagambo ye y'ubusazi kuva mu kinyejana cya 19 kugeza mu myaka mike y'ikinyejana cya 20 nuwe buso mwabyumvise amagambo ye rero nay'ukuri cyangwa yari umusazi cyangwa yari umunyabinyoma wakwizaga hose amagambo ye y'ubusazi
kuva mu kinyezana cya 19 kugeza mu myaka mike y'ikinyezana cya 20. Biratoma ibi bintu. Bigira hepfo bavuga byinshi ngo nubuye busobanuro bushyize mu gaciro twatanga ku muntu nk'uwo uvuga ko yeretswe mu nzozi ibyo avuga ko yeretswe. Avuga ko Yesu yabonye Yesu azana abacungwe mu murwa wera. Avuga ko abantu baba kuyandi masi. Avuga ko mwiyerekwa yabonye Yesu mu buturo bwera bwo mu ijuru. Akabona nuko Satani yasaga akiri imbere akiri mu ijuru mbere yo gucumura. Avuga ko yabonye mwiyerekwa abamarika basora Adamu na Eva mu murima wa Edeni. Avuga ko yabonye guhinduka ko mu maso ha Adamu amenya ko Eva yakoze icyaha. Avuga ko yabonye Yesu aza mwiyerekwa n'ubujye mu maso yahasaga bavuze byinshi ntararondoza. Mbese amagambo ye twayafata dute? Ubwo ndi kubwira cyane abandi batuye umunsi wa karindwi bara. Dufashe urugero abashyira ubutumwa bwe mu rwego rumwe n'ubwo abantu nka ba Martin Luther bibereye mu isi y'intekerezo zidashyira mu gaciro. Ndetse ubwo birasobanuye ku batumva ikinyarwanda neza ngo uwakwemera ibye ko ari iby'ukuri nk'uko n'ibya Luther byari ukuri yawe yaracanganye iki. Niko bisobanuye ngaho. Dushobora kwemera ibyo avuga ku giti cye ariko ibyo bikaba byatuma haboneka ibibazo byinshi twebwe nk'itorero tudakunze kubonera ibisubizo by'ako kanya cyangwa tukaba tugomba kumufata nk'umubeshyi umusazi cyangwa intumwa ya Satani bityo ntidufate inyandiko ze nk'ukuri. Ubwo nibwo buryo bwonyine bwo busobanura bushoboka. Umusazi umubeshyi intumwa yandi ngo ubwo busobanura bwonyine bugenze ute? Kuko tumwemeye twebwe nk'itorero havuka ibibazo tutakunze kubonera ibisubizo by'ako kanya. Ngaya nigisho bari kugaburira abantu. Niyo mpamvu inyandiko yemeza ko ari ibikeri byo mu Egiputa n'ukuri. Reka njyewe mpamanye nayo ngo n'ukuri. Ngaho kwiyingingo ubugorozi duhagarara ku kantu ako kaba kariko kose tubanje gusoma karongo kavuze ngo ibi turabikoze kuko ndamwuzuze kuko ari kuwiteka avuga. Subwo ndimwirushye namwe bindi muzabona no muri twe ugira abaza ngo ariko akamwakoze kanditse ko mwigiye kwanduza byanditse ko mwagize gute byanditse ko munabwiriza amasaha abiri byanditse akari ko kose ijambo ry'Imana yadutegetse ngo tuyorwe n'ijambo ry'Imana ngo umugambi w'ubugorozi. Indi ngingo mu byo tugorora ntabwo twifatanya n'abatizera tudahuje. Ntitwifatanya n'abatizera tutagenjute n'abakuri n'aba kabiri 6:14 nuko handitse ntimukifatanye n'abatizera mudahuje. Kuri iyi ngingo abazi ubuhanuzi bwo mu byahishe 13 abazi neza ubuhanuzi buboneka mu byahishe igice cya 13 hari kuvuga inyamaswa yavuye mu nyanja n'ubupapa ntabwo ngiye kwigisha ubuhanuzi. Hakavuga inyamaswa yavuye mu gitaka ni leta ya Amerika ariko yavuye mu gitaka ihati isi n'abayirimo kuramya inyamaswa ya mbere yakomeretse uruguma rwica n'ubuhanuzi ntari bujyemo ariko nibura kubiza amateka ho gato. Inyamaswa yo mu nyanja n'ubupapa iyo mu gitaka n'ubuprotestani ari byo bitirira Amerika aho Amerika ivumbukiye mu kinyejana cya 15. Noneho inyamaswa ikomeretse uruguma rwica ni ubupapa igihe papa Piyo wa gatandatu yitwaga n'abafaransa bikozwe na Napoleon Bonaparte. Iyo yo mu gitaka ihati ni mwebwe kuramya ya nyamaswa yambi niwe mupolisi wa papa ushaka abayoboke be. Noneho irema igishushanyo cya nyamaswa ubwo kubasoma ibitabo n'abakurikirana ubuhanuzi n'uruhuze rw'amadini kuko amaze kwihuriza hamwe yakoze ikintu gikomeye cya gishushanyo igiha guhumeka no kuvuga no kugira ngo kicishe abatakiramye. Uko guhumeka kuvuga abakunda gukurikirana ibyanditswe Bibiliya yanditswe ihumetswe n'Imana none n'igishushanyo nacyo kigenza ute kirahumetse muri byinshi kizakora kizanagoreka Bibiliya. Mwanyumvise buriya muri byinshi kizagenza ute kizakora kizanagoreka Bibiliya. None ubugorozi Esiteri 3:8 ni rya somo rivuze ngo hariho ubwoko buri mu gihugu cyawe nyagasani ngo amategeko yabwo ntajya ahura
naya yandi mahanga yose ngo none turikubona ntacyo byungura umwami ku kubwihangana ubugorozi mwisi ntabwo buzakora bwifatanye n'abadahuje kwizera ngaho reka mbahe gusohora kubahanuye namwe mumbwire niba ibi bintu bishoboka noneho tumenye ngo turi mu ijambo ry'Imana cyangwa ntiturimo niba Benwa afite tragedy ya kera y'igifaransa ayimfashishe mukomeze kugira umutuzo muyimpereze intambara ikomeye ya kera y'igifaransa ni 481 handitse aya magambo ngo murihangana nyine nta kundi mwumva uko byahanuwe ngaho tujyane la grande diversité de croyance parmi les protestants et parfois avancé comme une preuve décisive que jamais rien ne sera tenté en vue de réexaminer toute arinité de la foi. Arasobanuye ngo uroye uburyo amatorero ya giprotestanti arimo ibice byinshi kandi bitandukanye wafata umwanzuro udashidikanya ngo ntabwo bishoboka ngo bazahurize ku bumwe bwo kwizera niko madamu yitavuze ibi yabivuze mu 1888 aravuga ngo uroye uburyo amatorero ya giprotestanti agabye mu duce twinshi tugenda ute dutandukanye wahita uhamya neza ngo ntabwo bizashoboka ko bahuriza ku bumwe bwo kwizera hepfo haranditswe ngo me depuis quelques années il existe dans les églises protestantes un courant de plus en plus puissant en faveur d'une fédération basée sur certaines articles de foi ariko ngo vuba cyane ngo hashize imyaka runaka mu matorero ya giprotestanti ngo harimo umuvumba ufite imbaraga ngaho dukomeze ngo ariko hashize imyaka runaka mu matorero ya giprotestanti harimo umuvumba ufite imbaraga ugambiriye guhuriza ayo madini yose ku ngingo bahuriyeho zo kwizera plus reset niyo kugira ngo bagere ku bubwo bumwe on evite de discuter les sujets sur lesquels tous ne sont pas d'accord birinda kujya impaka ku ngingo bose badahurizaho quelque soit l'importance que la parole de Dieu y attache bona nubwo ijambo ry'Imana ryaba rizihaye agaciro aya magambo nshatse ngo muyumve noneho mbereke icyo ngiye kubereka ngo vuba cyane mu matoro ya giprotestanti yari asanzwe agabye ibice byinshi ku buryo wakwanzura ngo yewe ntibishoboka ngo bahurize ku bumwe bwo kwizera ngo habonetsemo umuvumba ufite imbaraga ngo uri kubakurura ngo bareme itsinda rihuriye ku ngingo zimwe na zimwe zo kugenza ute zo kwizera none ijambo rikomeye kugira ngo bagere kuri ubwo bumwe ngo bajya birinda kuvuga ku ngingo bose badahuriza ngo nubwo ijambo ry'Imana ryaba rizihaye agaciro bakirengagiza ngabasoma ibitabo by'umwuka abantuzi cyane cyane haranditswe mu gitabo cyitwa ubutumwa bwatoranijwe umuzingo wa kabiri 443 madame yaravuze ngo nta mushyikirano nta bumwe twebwe abaruhuka isabato tugomba kugirana n'abaruhuka isabato y'impimbano babyise compromise cyangwa se mariziano kubaza igiswahili kuri viana ngo uvuge ngo akatuzakareka namwe murekaka tukunde tugenze ute tubane ibyo ntibyemewe hepfo barandika madame ute ngo yerekwa mu izina ry'abadivantiste mu wa karindwi ngo harimo agatsinda kari kuyobora abizera ngo kababwira ngo mwikabya kuvuga ku nyigisho dutandukaniraho n'abandi ngo mwikabya kuvuga ku bimenyetso twihariye bidutandukanye ngo kuko ngo byakoma mu nkokora amajyambere y'ibigo byacu ibigo bavugaga ni ibitaro ni amashuri n'ibindi bigo bitandukanye ngo ahubwo ngo mwicekekere duhuze n'abandi ubwo yenda mbahaye n'urugero muri ubwo buhuze uba amadini yo ku isi yose yahuriye hamwe ari mu byo bita WCC ibyo biramenyerwa anarangize ibihugu birabyemera anarangize bijya no mu turere no mu tugari no mu mirenge nahe
ubu nubanuzi buri gusohora kandi buzabagiraho ingaruka kuko ibitabo dusoma biravuze ngo ibihereranye n'ubupapa n'uruhuze rw'amadini ngo uriho wese azasabwa kugira icyavuga ku kazi uzasabwa kugira icyuvuga aho ukoreraho wiga ku ishuri uzasabwa kugira icyuvuga yenda baye nk'urugero iki ni ikinyamakuru cyitwa umucyo kiri mu iki gihugu cy'u Rwanda ntabwo ari ikidini ariko gikunda kuvuga cyane ku biheranye n'uruhuze rw'amadini muzajya kukireba kuri internet ndabereka utuntu tubiri dore izo bibiliya zitondetse hano bamaze kwihuza dore bibiliya bakoresha bemera ngizo ubwo abandi bugufi harimo n'intagatifu nimuri kuyireba buri wese w'idini yagiye ajyamo kandi akagira icyo abivugaho kansoma umwe uyu nuko bamwe mu badivatisi umunsi wa karindwi babibona nguyu hano uyu yitwa Prince Bahati ngo nani uyoboye itangazamakuru mu itorero ry'abadivatisi umunsi wa karindwi mu Rwanda akaba n'umuyobozi mukuru wa Radio Ijwi ry'Ibyiringiro yemeza ko ubumwe bw'abakirisito ari ngombwa kandi ku itorero ry'abadivatisi umunsi wa karindwi ribushyigikiye cyane ubwo buri wese yagiye agira ibyo avuga yavuze ko n'imirimo isanzwe twari dusanzwe tunakorana n'abagatulika ngo nta kibazo tubanye neza twebwe abagorozi rero ikizadukoraho ni uko dufite umurongo uvuze ngo ntimukifatanye n'abatizera mudahwanye murabyumvise icyo tugitandukanyeho ni iki n'abandi kandi koko ngo n'ikizabyura akarengane twamaze kubisoma bahigwa n'ibandi ni iki ngiki niba abandi bibaniye mu bumwe badatonekana ngo bakoraneho twe dufite ubutumwa bukeba bubwira rubanda ngo bwoko bwanjye nimusohoke muri baburundi kandi ngo babeho nibaba ni icyo kurya cy'abayishinze ntabwo rero wajya gusenyera umugabo keretse nta kabaraga agira mwana rwanda tu niyo mpamvu mwitegure nimujya muyoboka n'ikintu uriho wese serivisi akoreramo iyo ariyo yose iby'intambara hagati y'ikiza n'ikibi azasabwa kugira icyo avuga ngo uravuga iki uraba ku kazi cyangwa uremera kujya kuruhuka isabato ubwo bari kugukoresha ku isabato ubu nawe ugira icyo uvuga wowe uravuga iki tuguca mu muryango cyangwa ukomeje ibyo bintu uzasabwa kugira wese bite nkubenge cyangwa ukomeje ubwo butumwa uriho wese azasabwa kugira icyo avuga kubera nyine intambara hagati y'ikiza n'ikibi erega n'uyu munsi dufite abagabo bo muri twe isi yuba bameze ukuntu bakicira inzira kumva bari kugushwiragiza nk'imbwa ufite problemu ni ikibazo ubwo rero uriho wese azasabwa kugira icyo avuga ariko reka mbabwire ko isi atari ijuru kandi imana ikwanze nubwo iby'isi byose byagukundira uba wanahoze uba wahoze murangije uko mbabwiye imana ikwemera nubwo abisi bahaguruka n'imbunda ziyibamo zose imana igenza ite ubukomeye ababizi bafite amahirwe ngaho noneho reka tunyarutse kuri uruhuze rw'amadini ntabwo ndarangiza ntaberetse iyi bibiliya burya nunajya uzira ibintu ujye umenya ibyo uzira cyangwa se witegura uzamenya ibyo uzazira iyi bibiliya bayita bibiliya ijambo ry'imana ubwo yitwa ikinyarwanda cy'iki gihe abarundi bayita ikirundi kiyunguruye abafaransa bayita francais courant n'abongereza bayise ukwabo gusa mumenye ngo ni bibiliya iri ku isi yose ubwo ijya kwibaza n'ibitatu icya mbere mbese koko indimi zose zarashaje ku buryo hari ikinyarwanda cy'iki gihe yanditswe na bande mu nkundire irimo amoko abiri ariko iyo ndasoma yose ntacyo bitwaye imwe ifite ibitabo 75 indi ifite 66 nta kibazo ndasoma iyo nsoma yose dore ko hari nawe ujya ubibwira ngo twebwe ngo iyo twemera ngo ni iyi ibitabo 66 ndasoma iyo mwemera mwanyumvise iyi yanditswe na bande ni umusaruro wa kwa kwihuza n'abo tudahuje kwizera ngaho iyi yanditswe kansoma ijambo rito rivuze ngo mu mwaka w'1979 ubwo ni umwaka umwe inyuma ho gato y'itangazo rikomeye ry'ubupapa guhamagarira amadini yose kwihuriza hamwe haranditswe ngo umuryango wa bibiliya mu rwanda
wakoranije inama yagombaga kwiga niba akwiriye gukorwa indi bibiliya nshya mu kinyarwanda abari bahagarariye mwumve abari bahagarariye kiliziya gatolika n'amatoro y'abaprotestanti n'iry'abadivantiste b'umunsi wa karindwi bafata icyemezo cyo gusobanura ubutumwa bwiza bwa Mariko nge nari nshaka gusa ngo mwumva bakoze kuyu mushinga mubisha ngamwumve iyo nta myanya yasigayeyo mutambuke mutambuke iriya ngaho tujyane yanditswe na kiliziya gatolika amatoro y'abaprotestanti n'iry'abadivantiste b'umunsi wa kangahe bamwe babwiwe ngo hagati y'abaruhuka isabato n'isabato mpimbano ntihakabeho imishyikirano n'akangana urwara mukarwane mugatukane ariko nta mikoranire ubundi mwakorana gute ubwo se mwakwerekeza noneho hano inyuma ngo bateranye mu izo nama ngo bari bateranye mu izo nama ngo bafashe icyemezo cyo gushyiraho umusobanuzi wari uhagarariye kiliziya gatolika wari uhagarariye abaporoso n'uwari uhagarariye abadivatizo b'umunsi wa karindwi ubwo bibiliya barayandika igeze ku isoko yitwa ikinyarwanda cy'iki gihe kubizi indimi nta kibazo kubizi indimi nta kibazo ururimi rushaje ukarukosora yenda ukavuga urugezweho nta kibazo ariko namwe mumfashe turebe amasomo yenda atatu gusa noneho mumbwire koko ni ikinyarwanda cy'iki gihe mwanyumvise buriya kampamagara umuntu uzi gusoma neza nanyegere anyegere benwa naze nubwo yicaye kure cyangwa ngaho ngwino muzehe ngaho ngwino benwa ndasoma imirongo yenda itatu gusa uko Imana irambashije ibindi ndabibabwira none namwe muramfasha niba icyo ari ikinyarwanda cy'iki gihe kandi mbabwira niba abadivantiste b'umunsi wa karindwi basomye bibiliya bakiga umwuka w'ubuhanuzi bari kujiragira muri ibi bintu mbese abaporoso abarokore abagatulika bizashoboka ahari bazabimenya ahari mwanyumvise buriya kuko twese twahawe umucyo tugomba kugeza ku bandi nitwe tuzi ubuhanuzi tukabasobanurira kuko abandi mu by'ukuri ntabwo babizi muhabashyitse akanya bitare none ubwo ikibazo kiri kwibazwa niba umugani wa Yesu ngo bagenze gucya igiti kikiri kibisi nikimara kuma bizacura iki ngaho nshaka ngo dusome mirongo itatu kambere muri iyo mirongo itatu n'umunani umurongo wa mirongo itatu na gatandatu mutega amatwi Yobu mirongo itatu n'umunani umurongo wa mirongo itatu na gatandatu ngaho nshaka ikinyarwanda gishaje niba dusomere nanjye nsome igishya cy'iki gihe haranditse ngo ninde washyize ubwenge mu mutima w'umuntu ninde wawuhaye kujijuka mwumvise ikinyarwanda gishaje ninde washyize ubwenge mu mutima w'umuntu niko bakise ngo iki kirashaje ninde wawuhaye kujijuka ntibyumvikana ngamwumva iki gihe gishya ninde wahaye nyirabarazana ubwenge ko muri gusakuza kandi ndi kubabwira ikinyarwanda gishya mwiseka munkundire ariko se ko mwasakuje turasaba abizera bicaye umu guhaguruka bakajya ku hariya guhagarara n'inyuma hano twashyira abashyitsi ko baba bose iyo myenda muyihasiga ariko mugende neza kugira ngo ariko gahunda ikomeze reka abizera ugende gutya ariko ubugoge bw'idini muri kubwumva mutuze iyi bibiliya twadusanganywe barayipinze ngo ikinyarwanda kirimo kigenda ute kirashaje bazanye inshya ngo izanye ikinyarwanda cy'iki gihe nshaka ngo benwe asubiremo nk'uko babisabye ariko mutuje ninde washyize ubwenge mu mutima w'umuntu ninde wawuhaye kujijuka ninde washyize ubwenge mu mutima w'umuntu ninde wawuhaye umuki umutima w'umuntu ninde wahaye nyirabarazana ubwenge
Ninde wahaye isake kujijuka? Nga bana b'Imana nuwari kigoryi ubiki nica kinyarwanda? Umutima w'umuntu ubaye nyirabarazana, umutima w'umuntu ubaye isake. Noneho ubwo idini ryose riremeye abapendi n'abaporoso n'abarokore bo ntawabarenganya, ntabyo bazi, bapfa kubabwira ngo haje kabiri ya keza bahita bayora. Ariko se n'abadivantise bari barize ubuhanuzi, umutima w'umuntu witwa isake bemere? Umutima w'umuntu witwa nyirabarazana bagenza ute bemere? Mwabyumvise? Abakorinto ba kabiri gatandatu cumi na kane gatandatu cumi na kane haravuga ngo ibyo kutifatanya n'abatizera, ntimwifatanye n'abatizera mudahwanye. Mbese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya bite? Naho subiramo ako karongo ka mbere, ntimwifatanye n'abatizera mudahwanye. Mwasha kuje none yo murure ngagenda urutambika iriya bari abahaguruka, mwebwe muhaguruka barushyiraho gutya muri hangana nyine. N'ubundi Imana yaravuze ngo mwanyubakira nzuki, ubu yabuze aho ikwigwa. Ngaho bari bamaze kudusomera umurongo uvuze ngo ntimukifatanye n'abatizera mudahwanye, ako gusa. Hano handitswe ngo iki? Ntimukifatanye n'abatemera Kirisito. Ubwo mwajyubise buriya? Ntimukifatanye n'abatagenza ute? Ubwo ikibazo gihari, uwemera Kirisito wese muzifatanye, ntukifatanye n'utemera Kirisito. Mbese mbabaze, abemera Kirisito bose bamwemera amanyakuri? None ko ijambo ry'Imana rivuze ngo ntimukifatanye n'abatizera, undi wakaba avuze ngo n'abatemera Kirisito, nta n'ugushyigikira bwa bumwe kugira ngo ubwo bazaba bahuye nubabaza ngo ibi mwakoze ni ibiki, bakubwira ngo icyo Bibiliya itubuza ni abatemera. None bano baramwemera, niyo mpamvu twagenze ute? Twafatanye. Mbese ibintu biratomoye. Itangiriro gatandatu umurongo wa mbere, cyangwa dusubire muri Yobu Yobu cumi na gatatu cumi na gatanu. Yobu cumi na gatatu umurongo wa cumi na gatanu ngaho mwumve. Haravuga ngo cumi na gatatu cumi na gatanu, naho yanyica napfa nyiringira, nubwo bimeze bityo inzira zanjye nzazikomeza imbere yayo. Murabyumvise? Nasubiremo. Naho yanyica napfa nyiringira. Ngaho nubwo Imana yanyica ntacyo nari maze. Ubwo iki nacyo ni ikinyarwanda cy'iki gihe? Naho yanyita napfa nyiringira, ubwo ni ikinyarwanda ngo bashajishije. Nubwo Imana yanyita n'ubundi ntacyo nari maze, ubwo biciyemo. Itangiriro gatandatu rimwe, itangiriro gatandatu umurongo wa mbere haravuga ngo abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa, abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza barongoramo abo batoranyije bose. Nta kindi nshaka, na hano haravuze ngo abantu batangiye kuba benshi ku isi bamaze no kubyara abakobwa, abahungu b'Imana babenguka abakobwa b'abantu bashakamo abageni. Ubwo birasa, ariko hepfo barasobanuye ngo abahungu b'Imana ni ukuvuga abamarayika. Abamarayika nibo baryamanye n'abantu. Iyo ni inyigisho y'aba Yehova. Ariko ubwo abazi Bibiliya n'abazi ibitabo bisobanura Bibiliya, bene Seti nibo bana b'Imana, bene Kayini nibo bana b'abantu. Imana yari yarabujije abatizera kimwe gushyingiranwa, ibuza bene Seti kuzarongora bene Kayini. Bageze aho baragwa, bagenza ute? Barabarongora. Nibo bahungu b'Imana bari barongoye abana b'abantu. Ariko hano baravuze ngo ni iki? Ni abamarayika. Ubwo Bibiliya yose irabishye ngo ngiki ikinyarwanda cy'iki gihe? Ubu rero kansoma undi murongo umwe, yenda tuyirekeraho. Daniyeli yicarira Daniyeli cumi na rimwe mirongo itatu na karindwi haranditswe ngo ntazita kugushaka abagore.
bari bari kuvuga ubupapa bimenyetso biranga ubupapa ntazita kugushaka abagore ariko iyi bibiliya ngo igezweho ho haranditse ngo ntazita kugusenga icy'abagore basenga ubwo birahuye utanze bimenyetso ngo papa avuga mu bya muri Daniel 11:37 ukavuga ngo ntazita kugushaka abagore ukaza ningiye wa mwara Daniel 7:25 haranditse ngo papa azahindura ibihe ahindure n'amategeko nkuko yanabigenze mu cyongereza ni time and rules ariko hano baravuze ngo azahindura iminsi mikuru mu cyongereza ni festivals ubwo birahuye iminsi mikuru ni ibirori ni iminsi mikuru nyine ahade byari ibihe n'iki n'amategeko none hano bavuze ngo azahindura iminsi mikuru ngo n'amategeko ibi byose madame ayitati uko bazagerageza gukosora bibiliya ngo bazarushaho kuyigira idadi nk'abagorozi ibyahise 13:9 naho hari amagambo ateye ubwoba ni hamwe handitse ngo ufite ugutwi yumva niyumve 13:10 ugenewe kuba imfungwa nta kabuza azafungwa naho ugenewe kwicishwa inkota nta kabuza azicishwa inkota ubwo bibiliya yo nzima iravuze ngo uwicisha ujya abandi b'iminyago nawe azajyanwa b'iminyago uwicisha abandi inkota nawe azicishwa inkota ubwo icyavugwaga hari ari kuvugwa ubupapa bwisha abantu ubuhanuzi burasohora nabo na papa Piyo wa gatandatu bamufashe nawe agwa muri prize niho bavuze ngo ujyana abandi ho iminyago azatwagwa ku munyago uwitisha abandi inkota nawe azicishwa ariko hano haravuze ngo ugenewe kwicishwa inkota nta kabuza niko bizagenda ubwo regareka nandabwire ngo umunsi bazaba ari kuniga abana b'Imana bazajya bazana umurongo ngo hariho ababigenewe ugenewe kwicishwa inkota nta kundi twamugira no kumwicisha inkota niwe wabigenewe icyo narindiho ntabwo mu bugorozi twifatanye n'abatizera tudahwanye mbabwire ngo icyo nicyo kizaba imbarutso y'akarengane na nicyo cyabaye inkomoko y'akarengane kabayeho mu binyejana byose byagiye biraba ku isi icyo turakigorora icyo ngiye gusorezaho turabana umwanya n'ibindi murabibwirwa ni ijambo rivuze ngo gufasha abababaye nubwo narivuze ho agashami ariko iri ngiye kuri tsindagira ngaho munkurikize mu bugorozi kubera ko nta mukuru mu bugorozi kubera ko nta ukorerwa mwanyumvise buriya kandi mu bugorozi dutanga imitungo yacu icya cumi turagitanga n'amaturo ntituri abarokore n'abakuze ahubwo umurimo w'imana kugira ngo utere imbere mu isi ukeneye umutungo wo kuwushyigikira noneho rero ikibazo kibazwa ngo uwo mutungo uzashyigikira umurimo ni umurimo ni umuntu kuko mu madini babwira abantu ko umutungo urakora umurimo w'imana ariko urakora umuntu ibyo mvuze se ni ibiki n'abantu yenda nk'iri teraniro ndi kubona rigira nko mu bantu 500 cyangwa 400 ugasanga biri kuvanga umukozi w'imana ngo ni njyewe umwe gusa abantu 400 akaba ariwe witwa umukozi w'imana namwe mukemera ngo umukozi w'imana ngo umukozi w'imana ngo turindiriye umukozi mwe muri aba satani niba ari njye mukozi w'imana nta kuri kubiri mwe muri abandi muri aba satani ariko twamaze kubibona buri wese uraha ku mpano ye n'ibyo ashoboye ni umukozi w'imana nta urutundi ngira ngo icyo twakibonye nandi ku itoro ry'imana rikora noneho rero muri uyu mutungo w'itoro ry'imana ukora ibwiriza butumwa mu mashami abiri ishami rya mbere ni ibwiriza butumwa mu magambo ubwenda tubwira abashyitsi batari bamenyereye ubu butumwa ari nacyo isi iri kubuhora kuba aba bantu baraha bakahamara igihe hari amafaranga yagiye ubwo icya cumi n'amaturo byakora muri uwo muri kuba hari intumwa zizi wanyu zikabasura zikababwira ijambo ry'imana ubu hari amafaranga ziba zakoresheje icya cumi n'amaturo byakora kuba yenda se nuko ibyuma twabicecekesheje biri kuvuga ntabwo byahanutse ngo bigwe hari amafaranga byaguzwe ubwo umutungo w'itorero wakora warakoze ubwo ni ishami rya mbere ishami rya kabiri
ntabwo wabwiriza uwaburaye ngo bice mu gutwi, ntabwo waririmbira uwambaye ubusa ngo nawe abe yambaye, ntabwo wasomera Bibiliya uri kuribwa n'umwijima n'igifu kiri guhekenyera mu gatuza ngo nawe yumve iyo Bibiliya. Hariho n'ibwiriza butumwa rishyizwe mu bikorwa, izo mbabare nazo zikitabwaho hakoreshejwe umutungo w'iki w'itorero. Ngaho Korinto ba kabiri 9:12, iyo zitaweho, iyo izo mbabare zitaweho, haranditswe ngo kuko uwo murimo wo kugabura utamara gusa ubukene bw'abera, ahubwo utera benshi guhimbaza Imana. Iyo uwo murimo ukozwe, tubonamo inyungu y'ingubwe kabiri. Icya mbere, abo bari bababaye bagubwa neza. Icya kabiri, ababibonye batanababaye bagahimbaza Imana. Ni rimwe mu mashami atuma ubutumwa bwiza bubona abayoboke, bakavuga bati twaruhiriya, twaruhirya, twaruhirya, twabonye itorero ry'Imana, reka tujyane ibyacu kuko twamaze kumenya neza ko biri gukorera Imana. Rimwe na rimwe nuko tutajya tubona n'amakuru n'uburyo bwo kubaha amakuru, ubu tuvugana namwe bitewe n'iryo shami ryo kugirira abandi neza. Dufite abizera bo mu madini atandukanye batari abagorozi bazana umutungo wabo mu butumwa bwiza. Mu minsi itari myinshi mperutse kwakira amafaranga 60,000 by'umuntu ukomeye mu bapandekosi, aracyariyo mu kubahiro, ariko arambwira ati reka ntabwo bakomeza kundira imiti, nzajya mba hari 5 nabyo bazaba rigonoye, ariko amenshi nzajya nyaza ni wacyo kuko nzi icyo muyamaze. Ubwo baguhamagaza uwemeye ubutumwa n'uwo wamusiga, nuko umusengera ahubwo agakomera agashikama, naho ubutumwa agenje ute aburimo. Niba afashe ibye bikaba bitanzwe mu murimo 60,000 bye byafungura karere mu giturage, byafungura karere, intumwa ikaba neza ngahe ikabwiriza ikashyira itorero ry'abantu ijana. Umupenda arabwirije ntabwirije arabwirije. Ibyo nta kindi kibiteye ubwo kuba twasomye ibyaduka 253 ngo nabazabona ubwiza bwa marayika wundi, ngo imbaraga z'ikiza nazo zikagenza ute zigahaguruka, n'ubwiza ikibi zizahaguruka ariko n'iz'ikiza zizahaguruka. Mu byo tugorora rero itorero iryo ryaba riri ryo ryose rititaye ku gufasha abakene n'impfubyi, abapfakazi, impunzi, abababaye ngo ribabarane nabo, riba rinyuranye cyane na Yesu washinze itorero. Yaraje aravura, aragabura, arazura, arambika, arapfa ngo tuzabeho. Banyumvise burije u Rwanda rwa 3:16. Iki nicyo kitumenyesha urukundo icyo ari cyo, nuko Kristo yatanze ubugingo bwe ku bwacu. Natwe ikidukwiriye nuko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene Data. Itorero rigomba gufasha abababaye. Timoteyo 1:5, mbere ku 3:13 muzageze 16, haranditswe ngo ahubwo ntibigarukire mu magambo, buri mupfakazi wese w'itorero yandikwe w'imyaka 60. Kwandikwa ntabwo ari mu ikaramu n'ikayi, ahubwo ni ukumenya ngo umunyu, isabune, umwenda, uko yaramutse up to the church, biri ku mutwe w'iki w'itorero. Ubwo icyo ndakirangize ni ku itorero ry'Imana ari rikora. Ikindi ni musoma mu byakozwe n'intumwa igice cya 4, n'intumwa za mbere tugomba kwigana ngo zazanaga umutungo wazo munini ngo zikabishyira mu biganza by'intumwa, ngo intumwa zikabigabanganya abantu buri wese agahabwa icyo akenye. Ibyakozwe n'intumwa 6, umurongo wa mbere kugeza kwa 4, icyatumye habaho abadiyakoni 7 ni intumwa zagabuye ibyo kurya zigaburira abapfakazi, ngo bigeze aho ziravuga zita ariko se ko badashira ko twaje kubwiriza tuzagabura gusa ijambo ryo rizabwiriza nde. Barangije bahamagara abizera barababwira ngo bizera rero nimuze, ngo byakomeye tujya tugabura ibyo kurya tugatahira ibyo kurya ntitubwirize ijambo ry'Imana. None tuzajya duhora tugabura gusa twe kubwiriza ijambo ry'Imana ngo mutoranye muri mwe abantu 7 buzuye umwuka wera no kwizera, tubashyire ku murimo wo kugabura twebwe tubwirize ijambo ry'Imana. Niho bataye abadiyakoni 7, mbwira abashyitsi batugendereye ngo iki umudiyakoni ashinzwe mu itorero
nukwakira umutungo w'itorero nukubika nukugabura ahere ku bapakazi ariko mu madini aya nyine aya nyine umudiakoni ntazi niyo umutungo unyura ntabyazi unakoze mw'igiceri cy'icumi bakamenya ko wagihaye umukene ngo agure urushinge rwo gushona ishati wakiza na naho ahurira nayo ubwo abaheruka yo rero reka bababwire kanoni yaravuze ngo azakorope akubure ngo ku buryo ngo ikibuga cy'itorero ngo kizaba kibi ngo gisa neza ngo mu buryo bunejeje amaso ariko muri iki gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa ubwo bari gusobanura rya somo nari bahaye rya bibiliya haranditse ngo 89 the appointment of the seven to take the oversight of special lines of work proved a great blessing to the church itoranywa rya baradiyakoni barindwi ngo bakore umurimo usobanutse byabereye umugisha ukomeye itorero these officers gave careful consideration to individual needs as well as to the financial to the general financial interest of the church aba bakozi b'imana ngo barindanaga ifuhe umutungo w'itorero muri rusange bakanita ku makene y'umuntu ku giti cye ngaho tujyane muhitaza abashyitsi aba bagaragu b'imana barindanaga ifuhe umutungo w'itorero hehe muri rusange ngo batibagiwe n'amakene y'umuntu ku giti cye and by their prudent management and their godly example they were an important aid to their fellow officers in binding together the various interests of the church into united whole kandi bitewe n'ubwitonzi bari bafite murangize gusakuza kabisa ni kubona bya aho nimuratura ngaho ngo kandi bitewe n'ubwitonzi bari bafite icyitegerezo cyo kubaha imana babaye ubutabazi bukomeye kuri bagenzi babo bakoranaga kuko nibo bahuzahuzaga inyungu zitandukanye z'itorero ngo zigakorera mu bumwe ubwo mbwire abatugendereye ngo umudiyakoni niwe wakira umutungo w'itorero niwe uzi kugena uzajya mu ibwiriza butumwa niwe uzi kugena uzajya mu bitaro niwe upanga uzajya muri gereza niwe upanga uwo kugabura umuturanyi niwe upanga uwo kwambika uwambaye ubusa ni umudiyakoni ubishinzwe aho amafaranga agera aho ubutumwa bugeze ubwo ku isoko aho bikomoka ni mu witwa umudiyakoni ntabwo ari akantu ko kubwira gusa nk'aho ari imbwa ahubwo ni umugabo ni umugore uzi ubwenge uzi amakene y'iki y'umurimo afite ijambo niwe wakira umutungo kandi nta niwe ugaba umutungo ngaho ko baduteze amatwi ku ingingo yitwa gufasha abakene ijambo ry'imana rihaye agaciro kangana nako rihaye kubwiriza ubutumwa abayobora 13 umurongo wa 16 haranditswe ngo kugira neza no kugira ubuntu ntimukabyibagirwe kuko ibitambo bisa bityo ari byo binezeza imana Matayo 25 umurongo wa 31 haranditswe ngo Yesu naza azarobanura abantu nk'uko umwungeri arobanura intama intama zijya iburyo ihene zijye ibumoso narangiza abwira abari iburyo ngo nimuze murage ubwami bwabatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi kuko ni ibintu bitanu ushonje mwarahageze ndi mu bitaro mwaransuye nambaye ubusa nakicumbi nuko bamubwire ngo waje ryari ubwo mwabikoreye wa wundi woreje hanyuma yabandi ninjye mwari mubikore reka mbabwire ko yaba umuntu ku giti cye yaba itorero rifatanije iry'akarere cyangwa iry'igihugu n'iry'isi yose muri rusange ubugorozi cyo bwongeye kwimiriza imbere ni uko umukene agomba gufashwa erega ubwo biranditse ubutumwa bwiza bugiranijwe n'umwaka wa 7 wo mu gutegeka kwa 2:15
aha bisirayi bahingaga imyaka 6 uwa 7 nibagenzute nibahinguka bumurazo muri umwaka wa 7 hagakobwa ibintu bine icyambere nugo hari myenda guharira abakuberemo ubu butumwa bwiza nubuzi abagabo n'abagore ngo mureke imigenzo n'imihango by'idini mwihade amazina yanyu yemerwe mu bitabo byo mwishuro icya kabiri cyakorwagamo kwari ukureka bakene akaba ari bo basarura inzabibu umwaka ukarangira ba botsi badasubiye gusarura ubwo birasobanuye ngo ubu butumwa bwiza gufasha abakene nibwiriza butumwa mwanyumvise buriya gufasha abakene niki nibwiriza butumwa icya gatatu nuko umwaka wa 7 ababaye imbata batwawe bunyago kwari ukubarekura bagasubira iwabo bisobanuye ngo abagizwe imbata n'amadini iryo somo ryo ndarisoma ubutumwa bwiza ubu buje kukubwira ngo bwoko bwanjye nimusohoke muri Babuloni neze kera 34 umurongo w'icumi birarambiranye haranditswe ngo uku niko umwami Uwiteka avuga ati dore niba si yabungeri nzababaza intama zanjye kandi nzababuza kuziragira kandi abungeri ntabwo bazongera kwimenya ubwabo nzakiza intama zanjye amenyo yabo ze kongera kubabera ibyo kurya ubwo sari ibanga ririmo nzakiza intama zanjye amenyo yabo bigende bite mu butumwa bwiza nta muntu n'umwe urimo wo kuba ibyo kurya by'undi muntu kese ubabaye mwanyumvise wareho umuntu akire yubake neza ahereye ku mitwe ibyo ntibibaho uje mu butumwa bwiza akoresha amaboko ye yitunge n'undi yitunge twese duhurire ku gushyira hamwe mu gukora umurimo w'Imana niko kubatura babaye imbata z'iki z'idini kuko hari abagabo babaye imbata z'amadini hari abagore babaye imbata hari n'ujya kubwira ngo ribe mu kuri ribe ibinyoma nzarigwamo ntibajyane babwira ngo ko byakoze nibi ngo aho ngo ibyo bike ngo nzaritsinda mwagatwe uwowe yabaye imbata y'iki ntabwo uri umwana w'idi niyihe dini gutunze niyihe dini guha umwuka niyihe dini guha amazi ariko ugisanga abantu bari guhindagana muzasomeye Yohana 9 wera ku murongo wa 18 umugabo muzima ukuze afite umwana Bibiliya yavuze ngo umugabo mukuru reka tuvuge kwa Ruki amujyana kwa Yesu ari impumyi Yesu aramuhumura aranabwira ngo mumuherekeze ajye kwiyuhagira aragenda aroga arakira ku idini bamubajije ngo ninde wamuhumuye ngo ntabwo tubizi ngo ni mukuru nawe ni mugenzi ute subwo uwo bajyanye barandase n'abamujyanye bari kureba ubwo wabonye Yesu neza nini barandika ngo ababyeyi banze kubyerura kuko ku idini bari bahuje inama ngo uzerura ko Yesu ari Kristo acirwe mu isinagogi bavuga bati wabivuga wavuga ko wanagezeyo wararahe nuko umugabo arabihakana nuko yari yarabaye imbata y'idini Yohana 12:41 ngo no mu bakuru ngo harimo benshi bamwemeye ngo ariko kubwo abasarisayo ntibabyerura ngo badatibwa mu isinagogi ngo kuko bakundaga gushimwa n'abantu kuruta gushimwa n'Imana n'uyu munsi umuntu akaba yakebaguje ngo murebe niba atari kundeba we ngo munyicaze inyuma ngo batarambona unsorera ungaburira azaza nkura umuntu agukanga agukangira iki ibyo kwizera kwa wasayura anasema hakuna kushikana ko kila mmoja kwa upande ibyo kwizera ntagufatana mu ijoro buri wese ahita mw'ibyo ashatse navuga ngo iki giti niyo mana yanjye mwangira ute umuntu agukanga nkandi ukamenya ukuri ukumva ukuri ariko ijambo ry'Imana rishimwe ubutumwa bwiza ni umwaka wa 7 wo kubohora imbata nzakiza intama zanjye amenye yabo nzababuza kuziragira ze kongera kubabera ibyo ayo bariye bariyeyo agahato badukoresheje ako karamaze uyu munsi twabonye ubwigenge tutinye Imana yonyine dukora ibyo yavuze duhangane nayo utinye icyaha uhangane n'umwuka wera ibyo gusa
nakuba ngo aranyita we ngo ndavuga ngo iki ngo yakunda se ibyo byariyo abagikunze ubata bavubemo ariko ubutumwa bwiza bwatanze umudendezo aho wizera kushaka n'igihe ushakiye ugatinya imana yo mu ijuru yonyine noneho ubugorozi nabwingingo nyinshi ubugorozi bugendereye nta nubwo uyu munsi nazirangiza ubu aho ngiye kugera ni ukwerekera ku musozo musoreze ku kubabwira ngo none amaherezo cyo gufasha abakenerwa nakirangiza kandi nabahaye imirongo migari reka namba tumi reka namba tumi ubundi zimvuga ebyiri abantu bajya bazitiranye ni Mateyo 24:14 na Mateyo 24:11 hamwe aravuze ngo abantu benshi inyuma bazadukabayobye benshi kandi aravuze ngo ubutumwa bwiza ubwo bwami buzigishwa mu isi yose bo hamya bo bameze amahanga yose imbere ukereko izi mvuga ntabwo abantu bazi kuzikurikiranye kuko iki gice cya Mateyo 24 kuri yabikurikiranye uba ugomba kubyitaho hazaba inzara yarabaye ubwoko n'ubwoko birwanye byarabanye igihugu n'ikindi yarabaye haba imishyitsi yarabaye igihe azaba ari itangiriro ryo kuramuka urukundo ruzakonje warakonje abantu benshi inyuma bazadukabayobye benshi bariho ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ubwo mwumvise uko bikurikiranye ubwo habanje bya bindi abantu ziriho inyuma iyo 20 ngiye guhanganira ni amadini ari mu isi ubwo nta kundi nyine urihangana baguye na kanya uzabaze abantu ziriho inyuma ni amadini ari mu isi ubwo arangwa n'ibintu bibiri icya mbere ni ibinyoma icya mbere ni iki ni ibinyoma nyine amesi yica isabato akaruka ku cyumweru icyo ni ikinyoma ayandi afite imigenzo n'imitukiro n'imiterekero ngize impige ariyo mashapure gusenga abazimu ngo n'abatagatifu ibyo ni ibinyoma za purigatori zitabaho ibyo ni ibinyoma andi na bya bindi na bya ziya na bya doroka byose bijya ni iki n'ibinyoma buri wese na bya patarabishi cyangwa indi by'abapendi bya katarabishi ibyo byose nabyo nta rurimi ruvuga kugerwa ku isi yaremwe n'imana muri temo nyaje ya mbere page 84 madamu wese yaranditse ngo zijya ndimi ngo ntabwo ari nyamahanga kuri mwe ngo n'imana yatanze indimi ku munara w'ibabere ngo ntabwo zigize izi muzizi zijya ntabwo ziri ibyo byose ni iki ni ibinyoma noneho hejuru y'ibinyoma hiyongereyo impande ibatera kuzana ibinyoma they are looking for money kongeza babyiza bari gushaka iki bari kwishakira ifaranga ikinyoma cye nicyo gucinya imbere ukamusorera yazana ikinyoma ukamuha amafaranga akaba ariyo mpamvu amasomo menshi yo muri bibiliya muzisomera arimo abafilipi 3:19 ngo imana yabo ninde arimo Ezekiyeli 3:4 avuze ngo babagize ibyibushye bakiyambika ubwoya bw'izabumeze mu idini bakunda ukiza bakemera ufite nibyo sibyo nubwo waba wuzuye umwuka wera uri nka mwene nyina w'imana ariko akaba nta faranga utanga kandi imico yawe rwose ari myiza reka mvuge ngo ikurikiye iy'imana nta faranga wowe uri fake uzemerwa ari uko wamenyeho amafaranga n'itorero rya mbere si irisenga cyane kandi ryuzuye umwuka ni iritanga menshi n'umwizera wa mbere si ukundana n'utanga menshi ufashe n'ibyawe ukabiha abakene aho uturi ku idini ntujye gusorayo ntabwo uba uri umwizera nibyo si byo noneho ayo ni amasomo ya bibiliya Mika 3:5 haravuze ngo nabahanura iby'amahoro ngo bafite icyo bari guhekenya babatereye mu kanwa ngo kandi utagize icyo ashyira mu kanwa kabo bitegura kumurwanya umunsi umwe nandi kubwiriza ubujumbura umuntu yambwiye ijambo biransetsa arambwira ngo radime yavugaga igifaransa ngo se le thermometre spirituel kuba urufaransa ubwo muganga we yahise aseka murabona kagapima bapimisha ko umurwayi afite umuriro nimukareba niko bita thermometre none abayobozi b'idini baravuze ngo uko utanga icyacumi mbese yavuze ngo muzane icyacumi ubwe ukuza icyo uzazana kizabere ko umucanwa ufite umuriro ufite w'iby'umwuka nuzana gike bazavuga ngo uyu wapi
nuza na chinzi wazavuga ngo eee nuko noneho utagize icyo cyasomera yavuze ngo utagize icyo ashyira mu kanwa bitegura kumurwanya ubwo sinigwa njya kure amadini y'ibinyoma arangwa n'ibinyoma sene kimwe icya kabiri ibinyoma byayo nicyo gishoroba barisha kuko bakwemera utanga bakunda ukize bakunda ufite nayo wakenye zu outdated uwavuye kuri gahunda noneho Yesu arareba amadini abakora gutyo bose bashaka bakavuga ngo natwe tuza amategeko y'ima ariko nawe akaba ashaka iki agafaranga n'abahanuzi b'ibinyoma noneho Yesu arareba none sizaberaho 2024 n'ubutumwa bwiza bwo bwami buzigishwa n'isi yose none kibazo kibazwa ubutumwa bwiza bw'ubwami niba turi kuvuga ko turi kubwiriza ubutumwa bwiza ninde wigeze avuga ko ari kubwiriza bubi ninde mwumvise ari kuvuga ngo nyenzanye ubutumwa bubi haleluya muze nazanye bubi ninde ntawe ubwo nitwe tugiye gusobanura rero ubwiza ni ubuhe ububi ni ubuhe ubwo abize ikinyarwanda iyo bwiza buriya nibyo bita nteranyamico ubutumwa bwe bwiza ikidashoboka twarabivuze reka tubisubiremo ibi bita nteranyamico ntigibaho iri yonyine ikiyigirayo ibifite umupinzani ikinyuranyo cyayo nibavuga ngo umugabo muremure bose bareshya nawe ntabwo yaba ari muremure ahubwo tumwita muremure iyo twabonye abagufi yavuze ngo uyu mumama arirabura bose basa nawe ntabwo yaba yirabura ahubwo azagirwa uwirabura tubonye ab'inzobe nibavuga ngo uyu mumama ni mwiza abazaba basa nawe bose ntabwo yaba ari mwiza agirwa mwiza n'iki nuko hari abazi none biravuze ngo kandi ubu butumwa bwiza ikizabugira bwiza ni ububi ntasomye ibitabo byinshi reka mbasobanure iki kintu nubwo wacyura cyonyine abavuga iby'imana bose babishakamo utuntu dutatu yashaka akabazi kubivuga afite n'ururimi rwiza atari nk'uru rwanjye ashaka inyungu icyubahiro no kumenyekana tungake nsubire makambere inyungu icyubahiro ari kubwiriza ubutumwa bubi nibo buzuye mu isi ubwo ndarangiye nibo buzuye none Yesu ababonye aravuga ngo ubutumwa bwiza nabwo buzigishwa ni ubuhe ababwiriza iby'imana badashaka inyungu badashaka icyubahiro badashaka no gukomera bari kubwiriza ubutumwa bwiza ubwo mwanyibise buriya ni ababwiriza iby'imana nta nyungu nta cyubahiro nta no kugenza ute nta no gukomera cyangwa se kwamamara ubwo bari kubwiriza ubutumwa none uko biriya bimenyetso byakurikiranye abantu z'ibinyoma tubabone hakurikiraho n'ubutumwa bwiza abasoma ibitabo temwanyaje ya kabiri y'igifaransa ijya 92 madamu ahita ari kwerekwa buno bugorozi yabwiye abayobozi b'idini ngo bene data ngo nimukomeza kuba abanenganenzi abakunda iby'isi abiyitaho ngo nta gushidikanya ngo imana izabashyira ku ruhande ngo nta gushidikanya imana izabashyira hehe ngo yitoranirize abatiyitaho badaharanira ibyubahiro by'isi bicisha bugufi ngo bashake icyubahiro cy'imana ngo kandi batazatindiganya gusohoka ngo bakajya gukorera hanze y'idini ngo nk'uko Yesu yabikoze bemeye gutukwa kuva ubwo uko twahanuwe ko tugomba kugenda mu karongo k'ubutumwa bwiza bwavuzwe reka mbabwire rero ngo abatwumvise mwese ubu nibwo butumwa bwiza ntitunashaka kubyivuga ahubwo turabatumye mugira amaso mugira n'amaso namwe muzareba sibyo se namwe muzagenza ute muzarebe kandi nimureba muri minisiteri evangelike niba banditse ngo iyo dini wabagamo ngo uzayigeranye n'ubutumwa bwiwe niko handitse uko ndi kuvuga ngo nibiba bibiri imbere yawe ngo bizaba bibaye ngo ya mabehe ngo y'umunzani uyu bita Robert uyu w'amabehe abi uyu uri kugira gutya ngira ngo murayiza barabaza ngo mbe mwene data ngo amaze kubona ubu butumwa bwiza wari usanzwe uri no mu idini ngo iyo minzani ngo ayo mabehe abira gushyirwa imbere ngo ntajya uri kubona rifite ikiro niko handitse ngo mbe ntajya uri kubona rifite ikiro nibura byashoboka ukaba utarabyumva byose utaranabimenya neza ariko nta n'ikiro wabonye kiruta wari usanzwe uri
barangire baravuga ngo aho abonye hahenganye ngo niho afite ikiro ngo hita ufata umwanzuro udatindiganije ngo kuko ngo rutinda kwemera ubutumwa bwiza ngo gutinda kenshi no gutindagira ngo birambire abamarayika bakurinda ngo bakazavaho bakwivumbura ngo kandi ngo iyo ushidikanya ngo tantôt dans un sens tantôt dans l'autre ejo uri hariya ejo bundi ngo nabira ariko wabona ngo nibwo ubuhaye umwanzi satani intwaro zo kuzagusenyeka kurimbura rero nashatse kugira ngo mbabwire ngo idini ryagize ubugoryi imana ntiyabyihanganira ishyira ubutumwa bwiza hehe mwisi ikindi giteye agahinda ni ijambo riri mu gutegeka kwa kabiri cya gice 15 nenda gusosa murongo wa 16 ngo iyo vambata babaga bazibwiye ngo duhunge impanda yavuze umwaka wa 7 ngo mugende ngo mutahe mube umudendezo ngo hari igihe ababosi bazirekuraga bari bamaze nk'amezi runaka bazijyongajyonga ayendahenda imigere n'amakofi yayiteye akabyiyibagiza akina imyenda myiza ngwino dusangire oh bujya se ndakwihera n'umugore akaba amaze iminsi ari kugenza ute ari kuyakuya ngo yibagirwe umuruho yagenze ute yarangiza akamubwira ati noneho genda ngo imbata y'inzizi ngo hari igihe yavugaga ngo ariko se noneho ndajya he ngo ko ndi kubona umfashe neza sawa ngo urakomeze ngo uyingoda ngo niko n'ibintu bimeze neza bibiri iravuze ngo yagombaga gufata uruhindu ubwo bamwe ntibazi uruhindu rero uruhindu nakuma gasongoye bokeshaga umuntu urwaye umutwe ngo akaza akarushinga mu gutwi ngo yegereye urugi ngo rugahinguka mu rugi ngo akibona atoboye ngo pa biranditse ngo azaba imbata ye iteka ryose nta wundi mwaka wa 7 ubayeho ngo abahungu uwerera arangiye ubwo agasubira ku kejo rero imigeri niwe ikiboko niwe kuko ibyo bari kumukorera kwari ukumuryongajyonga ngo babone bamuhitana atazakira by'iteka ryose noneho mu gitabo cyitwa inyandiko za kera 231 mu irangara haranditswe ngo neretswe ko mu badivantite ku izina no mu yandi madina nyiranye yaguye imana igifitemo abana bayo bakiranuka ngo mbere yuko ibyago bisukwa ngo bazahamagarwa gusohoka muri ayo matorero ngo kandi bazemera ukuri banezerewe ngo ariko iryo satani nawe arabizi ngo mbere yuko iri ijwi ryumvikana ngo azajya abyutsa amakangura kinyoma yizeza abanzi ukuri ko imana igikorana nabo ubwo iyo ubutumwa bwasakaye buri kubwirizwa baratandaraza bagatandika ijya bagatandika nino barangiza bareba ushatse kubwemera akamubwira bati rero weho tukugize umukuru w'ishuri ryo ku isabato naho kakagira ngo agaragabanye kuyobora isabato y'imana ngo bazajya uyobora abagore bose se ngo bigihande kiri ahubwo nawe akumva abaye umukoresha w'ikoro ngo wowe niwo ushinzwe ngo ubusonga ngo wowe ugiye kuyobora noheli wowe uzayobora pasika ngo kuko bajya bashuka umuntu ubwo akumva ko yagabanye ubutumwa bwamugiraho akagenza ute akabwanga ngo abazaninira ijwi rikomangira Hodokiya ngo rizivanga n'andi majwi ngo we kuzabyumvira by'iteka ryose nimureke muri aya masaha ntako ntagize ngo mbasobanurire ubugoryi bw'idini n'impamvu twebwe ubugorozi bwabayeho nsoza mureka mbwire abantu amaherezo y'ubugorozi ubugorozi bwambere ko mu isi hongera kuboneka itorero nk'iryo Yesu yasize Yesu ntiyaza ngo ajyane itorero ridasa n'iryo yagenje ute yasize ubwo ibyo mvuze biranditse ntabwo najya mu bitabo byinshi ubugorozi nibumara kwima mu isi abantu benshi bamaze kubwemera akarengane kabayeho mu binyejana byatambutse kazongera kisubiremo ubugorozi bugeze ku isi ntawo mu bakomeye b'idini nta wize teolojiya imana yahaye kuzabuyobora ahubwo abazabaho murimo bose ibyo byanditse mu ntambara ikomeye 1994 iyi ya kera ngo bazabaho urimo bose ni abadasobanuye ngo basa n'abarashumba bavuze ko Yesu yavutse bari kubwira abagabo bize teolojiya bakayiminura uwabaga mu nka niwe ujya kubwiriza mu rusengero ko Yesu yavutse ubwo rikumva byashoboka kandi koko ibyo abwiriza ari seriye yabibonye ari kubwiriza ibyo yagenje ute yabibonye wasize abonye uruhinja si umubwiriza mwiza ni umushumba byashoboka ku maguru hakaba hari amase byashoboka akaba akenyeye umwenda nta rusengero yigezemo
usigize nyenyeri yabonye nabaziboneshejwe nuko yaraye ku gasozi yarara mu nzu nawe ntabaya yazibonye musohoke hanze mu nzu ntiwabibona mwanyumvise arangije arazibona abaraganiye ngo ariko izi za nyenyeri bajyaga bavuga umarayika barahaguye ngo reka mbabwire ko umwana yavutse mujye kureba mu kiraro bageze baramubona dari bagiye ku idini uyu muntu ugiye kubwiriza abo ku idini aba mu nka baremera ngo kuko bizagenda Yesu agiye kuza bwa kabiri azanye agakiza ngo ni ukuri ngo ubutumwa bw'ukuri bukoranye n'iki gihe tugezemo niboneka mu nzego nkuru z'idini bwamamazwa n'abagore n'abagabo baciye bugufi bateze cyane ariko bizere ijambo ry'Imana imigani ya Kristo umuzingo wa mbere paji 34 ubugorozi nibumara gukandagira mu isi idini rizababara rirakare intambara ikomeye 649 abapasitoro bazakoresha imbaraga zirenze za kimuntu nuko handitse ngo uze umucyo kwinjira mu bayobora zirenze iki siri na mbese mwabibonye nuko ni imbaraga zirenze iza kimuntu ngo bitewe n'iki ngo ntibashobora guhagarara ngo barengere ibyo bizera barwanya ubugoro ngo none ngo kandi ntibabushaka bazakoresha imbaraga zirenze iza kimuntu ngo babuze umucyo kwinjira mu bo bayobora ubugorozi nibuza mwisi hazaboneka abagabo n'abagore bihanye by'ukuri imico yabo igaragara ubugorozi nibuza mwisi tuzagira abana abasore n'inkumi bafite imico idateye ubwoba kuko hanze abandi bose bo bateye ubwoba ubugorozi mwisi ab'inzego zose bazabwemera kuko ukunda ibyiza wese ntiyabura kwemera ubugorozi ubugorozi nibuza mwisi ubwenge buzaguka kumenya ijambo ry'imana byiyongere kuko uwigishijwe n'imana arutwigiye mu ishuri ngaya amaherezo y'ubugorozi ariko ikindi giteye ubwoba kubera ko buzakora budafite ikibari buhawe n'isi buzakora mu ntambara no kugwanywa n'abayobozi b'idini boheje pilato kuko pilato iteka ryose baramwoshya pilato yari mu rukiko akareba umugorozi ajya buri cyaha amurega ariko kuko ashaka amajwi y'abaturage benshi akemera ibyo abayuda bashaka ariko atari uko yabonye icyaha kuri nde kuri yesu ubugorozi nibuza mu isi bazoshya pilato n'ubundi aburenganye nimureke muri aya masaha buri wese waje mu iki giterane nibura yipange nawe abe ku rutonde rw'abemera ubutumwa bwiza nubwo ari inzira ifunganye ariko niho imana iri gutangira imigisha ngaho mwese reka mbararike mwemere ubugorozi mu izina rya yesu amen.